reka twongere dusuhuze abanyarwanda n'abanyarwandakazi bateza amatwi kandi barimo kutureba hano ku rubuga rw'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda. Kuri uyu munsi rero twongeye kugaruka tubazaniye ikiganiro kiganira ku bibazo by'u Rwanda bibera mu Rwanda. Tutatinze tukaba turi kumwe n'abatumirwa mu kanya ngiye kubereka. Abatumirwa ndabanziriza kuri Muzehe Michel Niyibizi. Muzehe Michel Niyibizi nagira ngo musuhuze abaduteza amatwi muri aka kanya ku rwego rw'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda. Murakoze Claude Marie, nitwa Niyibizi Michel, nkaba mba hano mu Bubiligi, nkaba mpagarariye umuryango witwa CSPR, akaba rero ari umuryango ukurikirana ikibazo cy'impunzi umunsi ku wundi, nkaba ntuye hano mu Bubiligi. Murakoze. Murakoze cyane Muzehe Michel. Turi kumwe kandi na Emery Nshimiyimana. Bwana Nshimiyimana, namwe mwasuhuza abadukurikiye muri aka kanya. Murakoze Bwana Kayitare kumva ijambo kugira ngo nsuhuze abavandimwe turi kumwe. Yagira ngo nsuhuze musaza Michel Niyibizi turi buhuriye muri iki kiganiro. Nsuhuze kandi na Ngarama Yohani Bosco nawe duhuriye muri iki kiganiro. Nawe ngusuhuze Claude Maria Bernard Kayitare nawe ugiye kutuyoborera iki kiganiro, kandi nsuhuze n'abanyarwanda badukurikiye muri uyu mwanya ndetse n'abazadukurikira mu minsi iri imbere. Rero nkaba nitwa Emery Nshimiyimana, nkaba ndi umunyamabanga mukuru w'umuryango Ibuka Bose Rengera Bose. Umuryango ukaba mumaze kumenyera, numva rero nabasubiza ijambo kugira ngo dukomeze. Murakoze. Murakoze Nshimiyimana. Turi kumwe na Ngarama Jean Bosco, bari bamaze kubavuga. Mwafatana mwakanya mugasuhuza abadukurikiye. Murakoze cyane Bwana Claude kumpa ijambo. Amazina yanjye nk'uko babivuze ni Jean Bosco Ngarama. Muri ino minsi nkaba ndi kubarizwa kuri radio y'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda. Suje rero abanyarwanda muri rusange, kimwe n'abumva ururimi rw'ikinyarwanda, abakurikiranye radio televiziyo yacu muri aka kanya, mwese nkaba mbifurije ishya n'ihirwe. Murakoze. Murakoze cyane Ngarama, Nshimiyimana na Muzehe Michel. Turi kumwe muri aka kanya kandi tuhaye ikaze abanyarwanda mwese mudukurikiye no ku rurimi rw'ikinyarwanda. Tudatinze rero, muri iyi minsi harimo haravugwa kampanye cyangwa se kongera kwiyamamaza kwa Perezida Paul Kagame kugira ngo yongere kuyobora u Rwanda mu zindi manda ebyiri ziyongera kuzo yamaze gukora ku buryo bw'akamama. Tuzi twese rero ko manda nshyashya ya Paul Kagame igomba gushyirwaho atoreshejwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane, ni ukuvuga mu mwaka ukurikira utaha. Aha rero abacurabwenge bakaba baratangiye gukora iyamamaza. Mu uyu munsi turi kuganire cyane kuri Muzehe Tito Rutaremara, uzwi nk'umwiru mukuru. Kagame ngo agomba gutorwa ku kigero cyerekeza cyangwa se cyegereyeho gato 100%. Muri aka kanya rero nagira ngo mu batumirwa bacu mpereye wenda ku mukuru bashe kubabaza buhoro buhoro uko buri muntu abyumva, ariko turagenda dufata tweet imwe muri tweet 19 Tito Rutaremara yasohoye. Iya mbere rero akaba avuga ati arimo kwibaza, ni ukwibaza tese kuki Kagame atorwa na 99% abanyaburayi n'abanyamerika bakabibonamo ikibazo. Agakaka mbere rero ako yise A, aravuga ati impamvu abanyarwanda nuko abanyarwanda bakunda Kagame. Mbese tugeze kuri mwe Bwana Michel, iyo murebye musanga koko ngo Kagame ngo bamukundira ngo ko yabohoye igihugu, watanga umutekano, wagiha ubumwe, wagiha iterambere, ngo ko yahaye abanyarwanda agaciro. Kuri mwebwe Muzehe Michel, murabona koko umutekano wa mbere ya FPR waba wari ikibazo mu Rwanda? Ese u Rwanda rwaba rwarigeze rujya mu ntambara, rwaba rwarigeze ruterwa cyangwa rutera, rwaba se rwarigeze
rwigeze rugira ikibazo cy'iterambere n'agaciro, niba se koko bigaragarira he? Bwana Michel. Urakoze Bwana Claude Bernard. Imbere y'uko nsubiza icyo kibazo nagira ngo mvuge kuri Muzehe Tito Rutaremara, kuko ndamuzi muri make. Ndamuzi kuko twahuriye mu mishyikirano i Bujumbura mu kwezi kwa kabiri 1993. Rutaremara rero akaba ari umuntu nk'uko abivuze, ni umucurabwenge wa FPR, ariko akaba ari n'umuntu w'indyarya w'umubeshyi cyane. Ubwo ndibuka ko ngewe yanyihasiho cyane, uretse dore ko icyo gihe ari nanjye wari mutoya mu bagiye mu mishyikirano, avuga ati rwose ibintu byose bavuga baratubeshyera, FPR irashaka demokarasi, FPR irashaka ko impunzi zitaha, nyine bya bindi za ngingo zabo uko ari 9 yasubiriragamo, avuga ati ngwino muri FPR, ngwino dufatanye. Nuko umusaza ndamuhakanira. Noneho tugeze i Kigali, nicyo kintu wenda nashaka kuvuga, tugeze i Kigali rwose tugeze igihe cyo kirahira rya perezida wa Repubulika Habyarimana, yari kumwe na Roza Kabuye, ari kure cyane hirya hasi nka metero 200, ararangurura cyane aturaho Michel w'interahamwe wishe muri PDC. Nuko ubwo Ngurinzira aramubwira ati Michel turamuzi, ntabwo ari interahamwe. Rutaremara rero ntabwo ari ubwa mbere avuze amagambo y'ikinyoma, harimo n'ubuhezanguni. Muribuka za Twitter z'ubushize kuri 10 hari nazo ku 17 hari avuga arimo kuroga abana, yazanyemo ibintu by'irondakoko, cyane cyane ibyo yashimangiraga. Ku buryo rero ngewe nyine nk'uko kugira ngo ngaruke kuri icyo kibazo warumbajije, ntabwo Rutaremara ntabwo yantangaje, kuko niko ameze, ni rwose n'umuhezanguni, akaba ari n'umucurabwenge nyine wa FPR nk'uko wabivuze. Ku buryo ibyo avuga byose rero kuri Kagame wabohoye igihugu, wazanye umutekano, twese tuzi ko ari ikinyoma, kuko FPR nicyo yimakaje. Nta umutekano wabuze igihe FPR yateraga igihugu, igatera igihugu yica abantu, ivuga ko ije gucyura abantu, ku buryo yagize impunzi, habaye impunzi imbere mu gihugu, abantu baricwa, abantu bakazimira. Ku buryo rero uwo mutekano Tito Rutaremara avuga ntawe uhari, ahubwo igihugu umutekano wakomeje kuba ingume, ku buryo ubu ngubu imiryango mpuzamahanga yigarutse ku mutekano, ivuga ibyo gufungira ubusa, ivuga ibyo ibura ry'abantu n'ibindi. Nawe kuvuga ngo yayobohoye igihugu, ahubwo yarakiboshye kurushaho, kuko ibintu byose iyo ugiye muri politike, ukajya mu bukungu, ukajya mu mibereho y'abaturage, ukajya mu bucamanza, usanga ko igihugu kuko cyaraboshywe, kandi iyo kikaba cyane cyane n'izo nzego avuga ngo z'umutekano, kuko nta mutekano hari, ahubwo hari iterabwoba. Ku buryo rero iyo hari umutekano abaturage barishyira bakizana. Ubu ngubu ho rero ubwo usanga abaturage bahungabanye, ku buryo no kugira icyo umuntu avuga, cyangwa kugira aho ajya, cyangwa kugira icyo akora, usanga yigengesera. Ku buryo rero uwo mutekano ntawo, kubohora igihugu cyaraboshywe, ku buryo FPR rero iyo ukurikije, iyo urebye ingoma zazibanzirize, yewe ari iy'ubwami, ari Repubulika ya mbere n'iya kabiri, ntaho bihuriye nuko igihugu giteye ubu ngubu kigana icuraburindi. Mu magambo make rero ndagira ngo ndeke n'abandi bavuge, nicyo nashaka kubabwira. Murakoze. Murakoze cyane Muzehe Michel. Kubw'ibyo noneho nagira ngo ngere kuri wowe Bwana Jean Bosco. Bwana Jean Bosco, ese ku byerekeranye n'umutekano, ku byerekeranye no kubohora igihugu, tutagiye mu makabya nkuru,
u Rwanda, umutekano w'u Rwanda waba waratangiye guhungabana ryari kuva igihe uzuye u Rwanda? Bwana Jean Bosco. Murakoze Bwana Claude. Iriya nk'uko umusaza Michel yaramaze kubivuga, ikinyoma n'ubuheza nk'uni nibyo biranga ubutegetsi bwa FPR. Ibyo birazwi, sinibwirirwe njya kure cyane, ingero dufite ni nyinshi ariko hari n'iza hafi. Muri nkira aho ngaho rero nuko iyo FPR ivuga ikintu cy'umutekano, ndetse na Kagame hari igihe najya mbona mu gihe cy'amatora yandika kubandika ku gapapuro ngo Kagame ngo ni inkingi y'umutekano. Niyo do siroga bakoreshaga mu gihe cy'amatora ngo ni inkingi y'umutekano. Uwo mutekano rero nk'uko warumbajije ukibaza ngo wabujijwe nande cyangwa wahungabanye ryari. Inkotanyi zitera ubwa mbere ku itariki ya mbere z'ukwa 10 mu mwaka w'1990 zaje zivuga yuko mu Rwanda nta demokarasi hari, ko hariho ubutegetsi bw'ishyaka rimwe, ko Perezida Habyarimana atorwa 98% kandi ko bidashoboka mu gihugu ko umuntu yatorwa 90%. Ibyo zirabyandika, zirabyigisha, zibibwira abanyarwanda, barabyumva, bityo zishyikira ko Habyarimana agomba kuvaho. Kuri iyo tariki tukivuga ku by'umutekano, bavugaga ko inkotanyi zavugaga ko zabujijwe uburenganzira bwo gutaha mu gihugu cyabo, ari impunzi, ari nk'abana b'abanyarwanda, zibonye inzira zose zanze zifata intwaro. Icyo gihe ndibuka neza ko Perezida Museveni ubwewe yavuze ngo n'abantu bari bagize igisirikare cyo bamutorotse baragenda. Hashize imyaka itari myinshi, inkotanyi zirongera ziricara, zirandika ziti ku itariki ya mbere y'ukwa 10 zibyandika mu mategeko y'u Rwanda ko ariho cya jenoside, ko ariho jenoside yatangiye. Ukibaza uti ibyo bintu inkotanyi zihora zivurungamo, noneho zagize naho zibura no ntenge kuvuga ubwenge, kubura ababagira inama mu bijyanye n'amategeko. None ko zaje zivuga ngo zizanye demokarasi, ngo ziri gucyura impunzi. Iyo jenoside yatangiye ku iyo tariki izanywe nande, ninde wayiteje? Ko arizo zarashe amasasu ya mbere mu Rwanda, ko arizo zisha abantu ba mbere zasanze ku mupaka zinjira mu gihugu. Umutekano rero, ngarutse ku kibazo mwari mumbajije, n'urwitwazo rw'inkotanyi zivuga, ahubwo ukurikije n'ibiri kuvugwa tuvuge muri kino gihe mu karere dutuyemo, haba mu gihugu haba no kurenga imipaka ukajya mu karere dutuyemo, inkotanyi ziri gushinjwa n'ibihugu by'amahanga n'abanyarwanda n'imiryango iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu guhungabanya umutekano mu karere k'ibiyaga bigari no kubangamira abanyarwanda muri rusange. Iby'umutekano rero bazajya babibwira abazungu, nabo bamenye ubwenge, basigaye bazi kubihindura mu kinyarwanda bakabyumva, kandi byose barabifite, barabizi. Bareke gukinira ku banyarwanda. Murakoze. Murakoze cyane Bwana Jean Bosco Ngarama. Nshimiyimana, mutuye hariya uyu munsi muri mu Bufaransa, ariko mutuye hariya mu cyahoze cyitwa Gisenyi. Nshimiyimana, iyo tuvuze ko u Rwanda umutekano warwo ushingiye kuri Kagame, tukaba tumaze kubona ko umutekano w'u Rwanda watangiye guhungabana aho inkotanyi zitereye, nazo ziyobowe na Kagame. Ese mu karere kacu aho ngaho hakurya yanyu muri za Kongo yahoze ari Zaire, iyo murebye musanga umutekano wa Zaire warahungabanyijwe nande? Urakoze muyobozi w'ikiganiro kongera kumva ijambo. Yenda mbere yuko nsubiza icyo kibazo cyawe, nanjye ndagira ngo ngire icyo mvuga kuri umugabo witwa umusaza Tito Rutaremara. Tito Rutaremara muri iki gihe yadukanye ibintu bya Twitter, ikintu cyose ashaka kuvuga sigakoresha Twitter, ariko noneho akazikora mu duce twinshi cyane. Muribuka nk'uko umusaza Michel yabivuze, Twitter yakoze mu kwezi kwa 10 k'umwaka ushize 2021, aho yavugaga ngo urwango ngo MDR Parmehutu yigishije kwanga abatutsi, akavuga n'uburyo ababyeyi bacu cyangwa abasogokuru bacu cyangwa abo dukomokaho bigishaga abana babigishije kwisiga uburyo banga abatutsi. Tito Rutaremara rero ngira ngo twabikozeho ibiganiro byinshi, we icyo akora muri iki gihe ni ibyo bintu byo gusa naho ayobya uburari, cyane cyane afite icyo agamije kugeraho. Muri iki gihe rero yongeye kugaruka, yagarukanye Twitter 19, ariko izo Twitter 19 zose ziragenda zitaka perezida uriho Kagame,
uwo perezida nyine ngo kuki atorwa na 99% akavuga impamvu nk'abanyarwanda bakunda Kagame. Ese koko abanyarwanda bakunda Kagame duturukije kuri ibyo bintu by'ibibesho bya Tito Rutaremara? Tito Rutaremara rero ni umucurabwenge wa FPR Inkotanyi n'umukonikoni wa FPR Inkotanyi. Sinzi niba koko FPR Inkotanyi zigira ubwoko, niba koko ari abahutu, niba ari abatutsi, niba ari abatwa. Njye sigaye mbona mu gihugu cyacu cy'u Rwanda amoko yacu yarabaye ane aho kuba atatu. Muri ayo moko ane mbona harimo abahutu, hakaba abatutsi, hakaba abatwa, ndetse hakaba n'ubundi bwoko njye nakwita inkotanyi. Inkotanyi rero si abatutsi, si abahutu, si abatwa, ahubwo n'ubundi bwoko buhuriyemo n'abantu b'amabandi b'ingegera b'ababeshyi bameze nk'uwo musaza ushaje ukuze kariya kageni, ariko akaba ashaje, mu mbabarire gukoresha imvugo ikakaye, akaba ashaje ari umuntu ugendera ku kinyoma akabeshya. Ngo Kagame ngo yazanye ngo yabohoye igihugu. Ese igihugu cyari kiboshwe? Mu by'ukuri abenshi muri twe twabaga mu Rwanda mbere y'itariki ya mbere Ukwakira muri 90. Icyo gihugu avuga ese nicyo twabagamo cyangwa ni ikindi tutazi? Twe rero twakibayemo, twakivuga uko tukizi. Ntabwo u Rwanda rwari ruboshye. Ubundi akavuga ati u Rwanda ngo Kagame yazanye ngo ubumwe. Ese koko mu bushakashatsi bwose tumaze iminsi dukora, haba muri fondation yacu Ibuka Bose Ngira Bose, Michel ni umuhamya kuko ari muri association ivuga ibirengera impunzi, yatubwira yuko ubumwe bw'ijanisha ngo 94.7% bavuga, burya Bizimana yavugaga ndetse na komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge yavugaga, ubwo bumwe buriho. Reka ko twabinonosoye tukanabiganiraho cyane, twasanze ari ubumwe bwo muri ijanisha gusa mu mibare, ari bwa bundi bwitwa itekinika. Kagame yazanye umutekano. Noneho rero bikanjyana kuri cya kindi warumbajije ati ese ruguriye iwanyu aho ukomoka uwo mutekano umeze ute? Ese mu gihugu cy'abaturanyi bimeze bite? Nagira ngo mubwire ko kuva mu mwaka w'1996 ubwo FPR Inkotanyi zimaze gufata ubutegetsi mu Rwanda, zahisemo kongera gutera igihugu cya Kongo, zavugaga ko zikwikiye interahamwe n'abishe abatutsi bakabukorera jenoside. Ese koko kubakurikira mu makambi y'impunzi aho zari ziri, reka mvuge aho nari ndenda mu gice cya Kivu y'Amajyaruguru, hari inkambi 4 cyangwa 5. Hari inkambi ya Kibumba, akaba inkambi ya Mugunga, akaba inkambi ya Kahindo, akaba n'inkambi ya Katari. Mu majyepfo simazi cyane kuko ntabaye, ariko noneho reka turebe ibitero byagabwe muri biriya bice. Ko baje bakica impunzi, bakica n'abakongomani kuva muri 1996. Izo mpunzi ko bakomeje bakagenda bagakora ubutegetsi bwa Mobutu, ni impunzi bari bakurikiye. Urumva ko hari ikindi kintu mu by'ukuri bari bakurikiye. Ibyo rero by'umutekano avuga ko Kagame yatanze umutekano, nabyo ni ukubeshya, kuko mu Rwanda ubu nta mutekano uhari. None se umutekano waba uhari, hanyuma bagafata Karasira bakamufunga, bagafata Theoneste bakamufunga, bagafata ushatse kuvuga wese, kuko umutekano ntabwo ari umutekano w'imbunda n'amasasu gusa, ni umutekano w'umuntu ku giti cye, kubyo avuga, kubyo akora, uburenganzira bwe muri rusange bwa muntu. Uburenganzira se koko burahari mu gihugu cy'u Rwanda? Ibimenyetso byose biratwereka yuko ubwo burenganzira budahari. Noneho rero wajya mu majyaruguru, mu mwaka wa 2012 na 2013, abari inyeshyamba zikomoka ngo ku bwoko bw'abatutsi zose zaturutse kuri ba Nkunda, abo ngabo ba Makenga n'uriya bajyanye Irahe. Ubu koko aba bagarutse muri uyu mwaka wa 2022, kandi bari barirukanywe bakajya i Uganda, bakajya no mu Rwanda, ibirindiro byabo bikaba byari byarashenywe. None se ubwo ubu ngubu bagarutse baturutse he? Ese muri kiriya gihugu cya Kongo higeze haba umutekano? Oya, ntabwo higeze haba umutekano, kuko intambara ntizigeze zihagarara, ingabo z'u Rwanda ntizigeze zihava,
kugeza na magingo aya kuva muri uwo mwaka w'1996. Bityo rero njye nkagusubiza mvuga nti ibyo byose ibyo Tito Rutaremara arimo asingiza Perezida Kagame, ngira ngo nibande cyane kuri iyi Tito ya mbere, kuko ibyo nibyo yavuze. Nta na kimwe u Rwanda ntirwari ruboshywe, u Rwanda nta bumwe n'ubwiyunge buhari, u Rwanda nta mutekano rufite, dukurikije ibyo bimenyetso byose maze kukwereka, ndetse bikarenzwa n'imipaka, ugasanga n'ibihugu by'ibituranyi nabyo bigendera muri ibyo. Dore M23 irabyutse ejo bundi n'ibibazo bihari byose murabizi. Nge nkavuga nti rero, nkavuga nti ibyo byose amurata ntabwo ari byo, ni ukubeshya, ahubwo ni muri bya tekinika bya curabwenge ryo kuvuga ngo ubundi FPR uko ikora iravuga iti mpiritse ikibuye, reka bagikurikire birukanka, maze twebwe dukomeze ibyacu. Ariko nagira ngo mubwire yuko iki kibuye yahiritse nanone gisa na cya kindi yahiritse umwaka ushize, ntabwo twabuzwa tutagira icyo tubivugaho. Azajya bihirika, tuzajya tubivugaho, yibwire yuko ngo bari gukora icyo bita ngo keeping us busy, ngo kugira ngo tuhugire muri ibyo hanyuma bo bikomereza ibyabo. Oya, wa mugani wa padiri twacanye ku maso, yagirika atagihirika, turabibona tukabisesengura, tukabibwira abanyarwanda, tukereka yuko ibyo bavuga ari ukubeshya. Naho ubundi rero murazi yuko ibi bije bikurikiye ijambo Kagame aherutse kuvuga mu byumweru bibiri, ibwo yagiraga ikiganiro kuri France 24, avuga ati ngewe ndumva nzongera kwiyamamaza no gutegeka u Rwanda mu myaka 20 iri imbere. Biryo rero ibyo ngibyo isi yose ikaba yarabyamaganye, hanyuma akavuga ati reka noneho ubwo Kagame yabivuze ntaho bihuriye na constitution, ntaho bihuriye, nukuvuga ngo icyo ashatse kuvuga ni iki? Ashatse kuvuga ngo na bya bindi yahinduye, na turaza kubibona ko nabyo nayisomye muri Twitter zose, y'ingingo bahinduye n'ibindi. Ashatse kuvuga ko ngiye nzaguma ku butegetsi kugeza mpfuye. Mu by'ukuri Kagame aragenda yuzuza imyaka 68 70, kuvuga ngo niba avuga ngo nshobora gutegeka u Rwanda mu myaka 20 iri imbere, ukuvuga ngo azategeka u Rwanda kugeza igihe azabivanwaho n'urupfu. Ibyo rero ntabwo twebwe nk'abanyarwanda twabyemera. Tito Rutaremara rero nashake avuga ibyo avuga, nashake ahera ikibuye kajana, ntabwo ibyo bibuye bizatubuza kuvuga, tuzavugira itagenda. Ntabwo azaba atuje ngo duhugire muri ibyo, ntabwo ducanye ku maso, tuzahora tubivuga, kandi natwe dukomeze gahunda turimo, ntabwo tuzacika intege. Numva n'abandekeyeho rero ngira ngo mubwire nti ibibesho bye twarabimenye, ahubwo ibibabaje nuko yigisha urubyiruko rukiri rutoya ukubeshya. Naho twebwe rero niduhaguruke tubwigisha ukuri, maze kandi ntibitubuze gukomeza gahunda turimo. Murakoze. Murakoze cyane Bwana Nshimiyimana. Ngira ngo ahubwo wandushije intambwe, wanambwiye ndetse no kubyo nendaga kuza kubaza mu mwanya uri imbere, ariko ntacyo bitwaye, ubwo tugabanyirije umurimo. Noneho rero ngaruke kuri Muzehe Michel. Muzehe Michel, Tito Rutaremara arakomeza atanga impamvu zituma ngo Kagame atorwa hejuru ya 90% ati abari mu mashyaka bashaka guhiganwa nawe nta mihigo bagira yo kwerekana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri aravuga ati abandi baza bafite ingengabitekerezo ya jenoside, ndetse ngo bakaba bafite n'amacakubiri. Ese koko Bwana Michel, u Rwanda haba hari amashyaka, wenda ngo tuvuge ko hari amashyaka koko afite ikindi kintu agamije kitareberera abanyarwanda? Ahari se akora nk'amashyaka? Ese ho byibuze umuntu yakwibaza niba kwiyamamaza, iyo bagiye kwiyamamaza hiyamamaza bangahe? Ese muri bo hagaruka bangahe? Ese abafunze barangana iki? Ese abahunze barangana iki? Mbese mu gihugu abantu ntabwo bashobora kuvuga kubera ko baratotezwa. Ngaho ibitutsi by'abandi bacurabwenge nka mugenzi wabo Tito Rutaremara bakabatuka buri munsi. Twavuga ba Ingabire Marie Immaculée, twavuga bitwa ba Tom Ndahiro, ejo bundi haje n'undi w'icyamamare witwa Kasuku. Ibyo byose
murabona koko bishobora gufasirita abantu kugira ngo babe bakwiyamamaza bahangane na Kagame. Ese wenda n'iryo 10% barimo basigariza abandi bantu byibuze umuntu aribone mu buryo bworoheje. Mzee Michel, urakoze bwana Claude Marie. Mbere yuko nsubiza iki kibazo nagira ngo ngaruke kuri Twitter ya mbere, kuko hari icyo wenda tutagarutseho tutatsindagiye, aho Tito yemeza ko ngo yahaye igihugu iterambere. Iryo terambere rero, niba iterambere bivuga ubukene, inzara, amavunja, ibyo byaba ari ukuri. Naho ubundi iterambere ntabwo ari amazu, ntabwo ari imihanda igerekeranye y'i Kigali. Iterambere ni uko abaturage babona icyo kurya, bakivuza, bakagera aho baba n'ibindi. Nta terambere rihari kuko ibihari byihariwe n'agatsiko, hanyuma abandi bahezwa mu byiza by'igihugu ku buryo inzara nyine n'ubukene bibageze kure. Hari yanavuze ko ngo yahaye abanyarwanda agaciro. Ako gaciro gatuma abanyarwanda, aho uvuze ngo uri umunyarwanda uba ruvumwa cyane cyane mu bihugu duturanye kubera imyitwarire ya Kagame na FPR. Aha rero nta abanyarwanda nta gaciro bafite, kandi umuntu agira agaciro iyo yariye, iyo yivuje, iyo igihugu cye kivugwa neza mu mahanga, nawe yagera mu mahanga akaba yishimira ndetse ko ari n'umunyarwanda. Ibyo rero nta gaciro gahari. Ngarutse rero ku byo uvuze ibijyanye n'amatora, aho Tito Rutaremara avuga ko ngo abantu nta mihigo baba bafite, ngo baba baretswe n'ingengabitekerezo n'amacakubiri. Mu Rwanda birazwi ko umuntu ushatse kwiyamamaza wese bamurega iyo ngengabitekerezo, bamurega ayo macakubiri, ku buryo ari Diane Rwigara, ari Victoire Ingabire, ari Theoneste Niyitegeka, ari Ntaganda, abo bose barezwe iyo ngengabitekerezo, baregwa amacakubiri. Ibijyanye n'imihigo, imihigo buri meya, buri karere karahiga, ariko iyo mihigo abaturage usanga ahubwo bahora ku nkeke kugira ngo bahige imihigo cyane. Ugasanga umuturage ahubwo niwe bamyunyuza amafaranga kugira ngo iyo mihigo igereho, kandi iyo mihigo ntacyo imariye uwo muturage. Iyo mihigo rero ni amagambo, ibi nibyo navugaga, ni ibintu bishashagirana, nko kubaka ibitaro bitagira abayobozi, abaforomo bitagira imiti, nko kubaka inzu yo gukoreramo y'akataraboneka kandi n'abaturage batabona n'iyo serivisi. Ntabwo iyo mihigo ntacyo imariye abaturage, ku buryo abaza kwiyamamaza, tuvuge nafata nk'urugero nka Ntwari Victoire Ingabire Umuhoza, warerekana ko iyo mihigo yagombye gushingira ku baturage, iryo terambere yagombye gushingira ku baturage. Abaturage rero bamwibonamo, bakwibona muri Ntaganda, bakwibonamo muri Diane Rwigara, aho ugasanga noneho bo FPR ibahinduye ibicibwa, batwerera nyine iyo ngengabitekerezo n'amacakubiri. Iyo mihigo rero ya FPR niyo kugaragaza mu banyamahanga, ntabwo bifitiye akamaro abaturage. Naho ingengabitekerezo yo ngira ngo ni FPR yishyira imbere, nk'uko Emira amaze kubivuga. Urugero ni Rutaremara uroga urubyiruko, uzana amacakubiri nk'uko yavuze, kuko abanyarwanda ubu twahoze tuvuga haruguru ubumwe w'abanyarwanda mbere koko barabanaga abahutu n'abatutsi n'abatwa, ariko ubu ngubu hazanye ikintu kimeze nk'irondakoko, hazimo ikintu bita apartheid. Simbona ukuntu umuntu yakisobanura mu Kinyarwanda, ku buryo rero ivangura, ku buryo rero nkeka ko
ibyo ngibyo ngengabitekerezo, amacakubiri, imihigo itariyo ni ibya FPR ahubwo ikabitwerera abashaka kwiyamamaza, ku buryo rero ayo mashyaka avuga nta mashyaka ahari yose, amashyaka n'udushaka duke twa FPR bita satelite, amashyaka FPR yishyiriyeho kugira ngo bavuge ko hari amashyaka menshi, kandi amashyaka yose akorera FPR muzi ko iyo hari amatora bavuga ngo ngewe ngo mvanyemo ngo tuzashyigikira FPR, ugasanga igihe haje umukandida wa FPR ari Kagame, amashyaka yose ati twebwe niwe mushyaka niwe tuzashyigikira, nta mukandida wundi tuvanyemo. Ndetse ndibuka nk'uwo muri PSD bigeze kuvuga ati ngewe nivanye mu matora nshyigikiye Kagame. Mu magambo make rero, iyo mihigo ni za nyirarureshwa, iyo ngengabitekerezo y'amacakubiri byazanywe na FPR. Murakoze. Murakoze Mzee Michel, ariko nihuse ngeze kuri Bwana Ngarama. Bwana Ngarama, nagira ngo ufate akanya koko usobanurire abanyarwanda ikintu umuntu yakwita definition y'amacakubiri, udushakira definition y'ingengabitekerezo, noneho koko utubwire niba ukurikije izo definition niba koko FPR yaba idafite icyo kintu. Bwana Ngarama. Murakoze cyane Bwana Claude. Mu by'ukuri iryo jambo amacakubiri nabanje kuryumva ubwa mbere mu Rwanda, ndyumviye mu kanwa k'uyu musaza twakomeje kuvuga witwa Tito Rutaremara, uwo twita umucurabwenge wa FPR Inkotanyi. Mu mwaka w'ibihumbi 2002 byegereje amatora y'umukuru w'igihugu, cyangwa 2003 mu ntangiriro, kuko amatora yabaye nimanibuka mu kwa karindwi, 2003 mu ntangiriro, ubwo twagira mu ngwera amaze gushyika mu gihugu. Hari ibiganiro bitandukanye byagiye bibaho bya bamwe mu bayobozi ba FPR, ariko bari muri za mobilisation, bari muri za propaganda zabo zo kubeshya abanyarwanda. Numvishe rero mu kiganiro Tito Rutaremara yatanze kuri Radio Rwanda avuga iryo jambo, nubwo mbere nari nyumvishe pe avuga iryo jambo ngo amacakubiri. Ni muri 2002 naryumvishe muri icyo kiganiro yatangaga. Hanyuma mu buryo bwo kubangamira abantu mu matora yo muri 2003 bahise bihutisha, ngiye kumva noneho numva ngo bashyizeho mu itegeko ryitwa kuvangura amoko no gukurura amacakubiri, ngo ni icyaha gihanirwa n'amategeko y'u Rwanda. Iryo tegeko perezida ararisinya, bahita barisohora mbere yuko ayo amatora aba. Ibi rero byaje gukurikirwa n'ubundi nicyo cyaha cyitwa ngo ingengabitekerezo ya jenoside. Reka mbanze mpere ku cyambere cyitwa ngo kuvangura amoko no gukurura amacakubiri. Nuko wenda nta igitabo mfite hano hafi yanjye, ariko icyo cyaha bavuga cyangwa bahimbye bavuga ko ni ibikorwa byose ushobora gukora ushingiye ku bwoko, ushingiye ku idini, cyangwa ushingiye ku gatsiko k'abanyarwanda akariko kose ngugambiriye kubaryanisha. Niko risobanuye. Noneho ukivuga iyo banavuga ngo kuvangura amoko no gukurura amacakubiri, ubwabyo harimo confusion. Confusion irimo ni iyi. Harimo navuze mu Gifaransa. Harimo kudasobanukirwa no gutera urujijo mu bantu. Uravuga mu Rwanda baravuga ko nta moko hari, ni ko FPR yigisha abanyarwanda. Yakongera igashyiraho itegeko ryitwa ngo kuvangura amoko no gukurura amacakubiri. None kuvuga ko nta moko hari ayo moko kuvangura na yahe? Wanarangiza ukavuga ngo jenoside yakorewe abatutsi. Abo batutsi ni bandi? Abana bavuka ejo nibo bitubaza tuyadusobanura gute? Aho rero ririya tegeko nuko rivuga, ariko muri make icyo ryashyiriweho n'uburyo bwo kugira ngo rihonyore abantu batumva ibintu kimwe na FPR. Ngiraho nagira ngo mbwira abanyarwanda badukurikiye ko mu matora yakurikiye icyo gihe navugaga muri 2003 ubwo Kagame yatoragwaga ubwa mbere, ubwo yibaga amajwi nanjye ngo yaratowe muri 2003. Amatora arangiye, nge nari indorerezi mu matora y'itegeko nshinga y'abadepite ndetse na y'umukuru w'igihugu. Nagize ibibazo mbijyana n'inzego z'umutekano zirankurikirana ku buryo bangejeje no mu rukiko, bankurikiranaho iki cyaha cyo kuvangura amoko no gukurura amacakubiri, bankatiye imyaka 3 rwose. Ariko abacamanza bayinkatiye nabo babaye amateka muri kino gihe, bari muri gereza nabo, abo bari bani batabare. Icyo nagarukagaho rero ni iki,
icyo gihe baravugaga ngo icyaha bandega no kuvangura amoko no gukurura amacakubiri nk'ikimenyetso, ngo Ngarama ngo yigishije abantu kandi abo bantu n'abacika cumu, ngo Ngarama ngo yavuze ko ngo ntibagatore Kagame kubera ari umututsi, ngo ahubwo bazatore Twagira mu ngungu kubera ari umuhutu mwene wacu. Ngiye icyo ngo icyaha nakurikiranweho nk'uko navuze ko Kagame ari umututsi. Icyo rero nashatse kukigaragaza neza nuko iryo tegeko mu by'ukuri ryagiriyeho kugira ngo ricecekesha abantu batavuga n'umwe na FPR. Tugiye noneho kurijyanye na biriya bita ngo ingengabitekerezo ya jenoside, naryo ni icyaha, ni ukuvuga ko ni imyitwarire umuntu ashobora kugira ahakana cyangwa apfobya jenoside. Ririya tegeko rero mu by'ukuri ryashyizweho rigambiriye kugira ngo ricecekeshe cyane cyane abashaka ko ibintu bihinduka mu gihugu, kuko ntabwo ushobora kuvuga ko mu gihugu ibintu bihinduka utavuze ku moko, ntabwo ushobora kuvuga ko ku mibanire y'amoko n'amateka y'u Rwanda ntacyo ushobora gukora utanyuze ku mateka y'u Rwanda. Aho rero nta kintu ushobora gukora utanyuze ku mateka ya jenoside. Ubigiyeho niho mubona nka Victoire yavuze ati ku rwibutso atese ko tubona amagufa y'abatutsi baze jenoside, abahutu bo bari he? Icyo kigahinduka icyaha. Ni umutego washyizweho kugira ngo ucecekeshe abantu cyangwa ube bariyeri. Ariko birababaje aho bigeze kuri uyu munsi wa none, banyarwanda mutwumva, nibura reka nyemvuga ngo nibura bari babishyizeho kugira ngo babangamire ubwoko bw'abahutu. Uyu munsi wa none bigezaho Karasira Aimable abaza cyangwa abaza abishe se cyangwa avuga uburyo ababyeyi biwe bishwe n'inkotanyi, hanyuma akajyanwa mu rukiko ngo ari gupfobya ngo jenoside yakorewe jenoside n'umucikacumu wa jenoside. Ibyo bibaho ngo arabazwa ingengabitekerezo ya hehe ubwiwe ari umucikacumu wa jenoside. Sintinda cyane rero, murakoze. Icyo nashaka gusobanura nuko abagiye baza bose kwiyamamaza cyangwa bashaka kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu cyangwa batanga ibitekerezo ku bintu byahinduka mu gihugu, bose bahita batega umutego w'icyo cyaha cy'ingengabitekerezo ya jenoside. Navuzemo urugero rwa Victoire Ingabire. Murakoze. Murakoze cyane Jean Bosco. Dukomeje kuri Twitter z'uyu musaza Tito Rutaremara, usanga avugamo ibyerekeranye n'udutsiko, aho agira ati ngo kuki abanyaburayi n'abanyamerika batabyumva, ngo agatanga impamvu ya mbere avuga ko amatora y'i Burayi abayobozi b'i Burayi Muzehe Michel na pa Muzehe Michel bwana Muzehe Michel na matora y'i Burayi ngo ntibakorera abaturage, bakorera udutsiko duto tw'abanyembaraga bafite imitungo myinshi. None ese koko abanyagatsiko niba atari bo bamenya udutsiko? Njye ahubwo ndakeka ko Tito Rutaremara atumva neza icyo bita multipartiste. Nta nubwo nakwirwa mbabeshya cyangwa se guverinoma nabatesha n'umwanya mbabaza kuri iyi myumvire ya Tito Rutaremara. Ahubwo umuntu yakwibaza, ese koko mu Burayi, Muzehe Michel muri mu Burayi, Emery Nshimiyimana muri mu Burayi, ese koko mu Burayi ibyo uyu musaza yita udutsiko hari utwo muhazi, hari utwo muhumva? Wenda mukaba mwaduha urugero muti twebwe mu Bubiligi, wenda mukaba mwaduha urugero muti twebwe mu Bufaransa, wenda hari nanjye mumbaze muri Afurika y'Epfo. Udutsiko i Burayi turahaba? Ijambo ni ryawe bwana Nshimiyimana. Urakoze kumpa ijambo, gusubiza ijambo. Mbere yo gusubiza icyo kibazo mbajije, nagira ngo nsubire inyuma ku kibazo babajije bagenzi banjye, ngivugeho nihuta. Aho wagize uti ngo Kagame arusha abandi bantu abahanganye nabo imihigo. Ntabwo ibyo ngibyo rwose navuga nti si byo. Kagame muzi ko ari umwega w'umwakagara, kandi abega ariko bwana Nshimiyimana nyemerera, ubundi imihigo wenda na Muzehe Michel nubwo nduzi ashobora kuba yigiyeyo gato, ubundi imihigo umuntu agira imihigo yihiga wenyine cyangwa agira imihigo ahiganwa n'abandi? Umuntu umwe imihigo yaturuka hekana?
nyine nibyo nakubwiraga ko Kagame ari umwega w'umwakagara, kandi abega tukaba tuzi uko mu mateka yacu babatubwira nuko abega bari muri bwa bwoko bwatangaga abagabekazi. Abo bagabekazi rero akaribo babaga abagore b'abami, ariko bajya ku butegetsi ku byabereye ku Rucunshu, muzi ukuntu bacicuye abanyiginya bakabaka ubutegetsi babishe babakoreye ubugome, nabwo bikagenda bijyana na cya bintu bijyanye n'ikinyoma twahoze tuvuga kare. Kagame rero nabo bakonikoni be aribo ba Tito Rutaremara, icyo kinyoma na n'ubu kiracyakomeje ndetse n'ubugome bwabo buracyakomeje. Uhiga rero uhiga ugira imihigo n'ufite uwo ahiga nawe. None se Kagame yahiga nande? Umusaza Michel yigeze kwivuga kare, abivuga ngo ni za parti satellite. Izo parti satellite rero ni bya bindi mu Kinyarwanda avuga ko ni amashyaka akorera mu kwaha kw'ishyaka ririho ku butegetsi ari rya FPR. Ayo mashyaka arazwi, aho nka ishyaka PSD ubu riyoborwa na niba ntibeshye murankosora na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga muri iki gihe ari we Dr Biruta, aho kugira ngo iryo shyaka riharanire gufata ubutegetsi rivuga riti natwe umukandida wacu ni Paul Kagame. Murumva rero ayo mashyaka ayariyo. Mu Rwanda rero bigeze gukomoza ku cya multipartisme. Iyo mihigo ntiyabaho mu gihe uguhiga cyangwa se uwo muhigana ari we n'ubundi mushyigikiye. Kagame rero nta muntu ahiganwa nawe ku buryo nta n'ikibazo yamutera uretse kumurata ibigwi no kumuvuga imyato. Icyo ni kimwe. Ikindi aravuga ati abandi baza bazanye ingengabitekerezo. Nagira ngo ngivuyeho ngaramamaze kubivugaho. Ingengabitekerezo ya jenoside ni ikintu bashyize mu itegeko kugira ngo uvuze wese bamukubite inyundo mu mutwe bamucecekeje. Ingabire muribuka ko mu mwaka wa 2010 mu kwa 10 akigera mu Rwanda yasuye urwibutso rwo ku Gisozi ahavugira ijambo ryiza. Iryo jambo rero niryo nagira ngo mbwire ko ari ryo mu by'ukuri ringana n'icyo bita ingengabitekerezo ya jenoside. Ugerageje yose gukomoza ku bwicanyi bwakorewe ubundi bwoko aribwo bw'abahutu, uwo wese aba azanye ingengabitekerezo ya jenoside. Nta kindi burya baba bashaka kuvuga. Ibyo za Tito Rutaremara ahora akwirakwiza hirya no hino avuga ati ibyo twakoze ntihakagire undi bivuga kuko twe turi nkaho tutagira ubwenge. Ingengabitekerezo rero ejo bundi nkeka ko ubu Minisitiri uriho Bizimana Yohani Damascene yavuze ko abahagarariye ibihugu by'Ubudage n'Ubuholandi bamusuye bakamubwira yuko icyo kintu bashyize mu itegeko ngo babona ko ari ikintu kitazatuma mu Rwanda haba koko ubumwe n'ubwiyunge nyakuri. Kuko ugerageje kuvuga ubumwe n'ubwiyunge nyakuri akavuga ibyo ikindi gice cyakoze, bamwita ko afite ingengabitekerezo ya jenoside. Bityo rero nkabona ko iyo mihigo idashobora kugerwaho mu gihe mu by'ukuri hari ibihato baba barashinze ahantu kugira ngo bigufate aho unyuze hose kugira ngo ube wagera ku burenganzira bwawe wagahawe n'itegeko nshinga ariryo tegeko rusumba yandi. Mu by'ukuri rero nibanze muri ibyo ngibyo ndumva izo ngero zihagije, cyane cyane yuko izo ngengabitekerezo na n'ubu ngubu iracyaziritse abantu benshi. Ushatse kuvuga ukuri wese aragira akabivuga. Noneho tugarutse ku byerekeranye no kuvuga ngo Kagame agira amajwi 90 hejuru ya 90. Muribuka ko ya Twitter ya mbere yavuze 99, uribaza uti se iryo rimwe ku ijana ubundi ryabonwa nande? Titwagira Mungu yavuze ko ngo yabonye 3%, ariko nagira ngo mbibutse yuko mu Rwanda byatangiye kera. Hari ikinyamakuru cyitwaga Umuseso cyaborwaga n'umugabo witwaga Kabonero. Ese icyo kinyamakuru kiracyahari? Ese Kabonero wo nguwo arahari? Yarahunze. Kabonero kandi yari umututsi niba ntibeshye, ubwo namwaza kunganira mumbwira. Kabonero kuki yahunze? Ari article yanditse nyuma y'amatora y'2003 avuga ati ese koko Kagame azi uburyo yatowe? Ese koko Kagame azi uburyo yatowe? Icyo yashaka kuvuga ni ukuvuga ngo nge amatora abana ari mu Rwanda. Yashaka kuvuga ko Kagame mu by'ukuri atigeze atorwa,
kuko amajwi yabonye nitwagira mu ngoro wayabonye, ariko ibyo bakoze bafata bya bintu bashyiramo amajwi bakarara babishyira mu misarani hirya no hino, iyo ni inkuru izwi na bose, ntabwo ari inkuru yo kubeshya. Kagame rero arabizi neza ko atatowe, arabizi neza ko abanyarwanda batamukunda. Ibyo Rutaremara akora ashaka kutuyobya uburari, atwereka yuko Kagame akunzwe. Ntabwo Kagame yakundwa ngo abantu bajye mu mihanda, ntabwo Kagame yakundwa ngo bafunge Niyonsenga Dieudonné bitaga Cyuma Hasani, wahaga rubanda mikoro kugira ngo bavuge ibitagenda. Ibyo byose babivugaga atari uko bakunze Kagame. Ntabwo bambwira ko abantu ba Kangondo ya mbere n'iya kabiri Kibiraro bakunze Kagame, barasenyewe bakaba ari irwantambi. Ntabwo bambwira ko abantu bo mu majyaruguru bahora ku nkeke y'intambara izahora ibaho iwabo, bambwira ko bamukunze kubw'igitutu cy'igitugu cya gisirikare, ariko si ukuvuga ko mu mitima yabo bamukunze. Noneho ukagira uti, ngarutse kuri cya kibazo cyawe, uti se twe tuba mu bihugu by'i Buraya, biriya Tita Rutaremara avuga ngo abategetsi baho bajyaho ku bw'agatsiko k'abantu ngo batorwa ngo n'abantu bake cyane, nibyo Ngarama nawe yaje kuvugaho, kuko Tito Rutaremara yabaye muri ibi bihugu, yize mu Bufaransa, afite doktora, ni umuntu w'umuhanga uzi ubwenge. Ibyo abivuga nkana kandi yijijije, azi ko muri ibi bihugu hariho systeme zibaho kugira ngo ubuyobozi bubeho. Nk'iki muri iki gihugu mbaho cy'Ubufaransa hari ibyo bita amatora. Amatora rero aba ku nshuro ebyiri. Inshuro ya mbere ibyo bita deux tours mu rurimi rw'igifaransa, ni ukuvuga ngo hari abantu biyandikisha ku malisite y'itora. Abo bantu iyo bamaze kwiyandikisha bajya gutora, harimo abajya gutora n'abatajya gutora. Ariko uko amategeko abivuga muri rya tegeko nshinga baba baritoreye, hari uburyo ibintu bikorwa. Natwe tuba muri za association zitandukanye, tuzi neza uburyo amatora agenda. Ubu turamutse dutumije inteko rusange cyangwa inama rusange yacu tugashaka gukora amatora, amategeko atwereka uburyo bigenda. N'itegeko nshinga ryo muri ibi bihugu rero ryerekana uburyo amatora agenda. Niba mu by'ukuri tuvuze tuti ku nshuro ya mbere abantu bagomba kuba yenda ari 2/3 by'abagize iyo nteko rusange, abo bantu ntibaboneke, amategeko atubwira yuko ku nshuro ya kabiri cyangwa ya gatatu uko bizagenda kose amatora azubahirizwa. Iyo ni demokarasi. Iyo demokarasi rero mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ntabwo ibamo. Ibihugu rero niko bitorwa, uvuga ngo abayandikishije ku malisiti y'amatora iyo bataje gutora, icyo gihe haba ari ibyo bita ko batagiye gutora, babyita abstention mu rurimi rw'igifaransa. Iyo bataje gutora rero bivuga ko abantu bagomba gutora cyangwa se ko amatora atagomba kuba. Amatora araba uko byagenda kose, niko amategeko yanditswe, niko bigenda mu bihugu byose bifite demokarasi uretse igihugu cyacu cy'u Rwanda. Mu Rwanda se demokarasi ibaho? None se Kagame abahanganye nande? Abahanganye nande? Nuhe mukandida nyamukandida? Dore Ingabire Victoire ubu ubajije leta ya Kigali, ukabaza minisiteri iyobowe na Gatabazi Yohani Maria Vianney, ukayibaza uti kuki ishyaka Dalpha Umurinzi ritemererwa kwandikwa, kuki ritandikwa ngo naryo rijye mu ruhando rwo kwiyamamaza nk'andi mashyaka? Aho nabamushubije vuga nti reba impamvu Kagame abona amajwi arenze 99%, kuko abakandida bagagombye guhangana nawe barabaheza. Kuki batemerera Maître Ntaganda kwiyamamaza? Kuti se Diane Rwigara ubigerageza bamufunga, bakamufungana n'umuryango we bamuza yuko yakwiyamamaza? Ibyo birumvikana. Nigeze kwibabwira mu kiganiro uburyo amatora agenda muri FPR, bagenda bagatora abantu babo, akariko bizagenda n'amatora. Amatora baratowe kera na ya guverinoma ya FPR, bahurira muri forumu y'amashyaka, bityo bakarangiriza ibintu aho ngaho, ya mashyaka satellite cyangwa akorera mu kwaha akabyemera akabiha umugisha, ubundi bakajya muri rya kinamico ryo kugira ngo bereke isi n'amahanga n'abanyarwanda yuko ibintu byaciye mu muco w'amategeko, ariko mu by'ukuri nta mategeko ari. Iyo uheza ishyaka nk'irya Madamu Victoire Ingabire, ugaheza PS imbere kuri ya Bernard Ntaganda, ugaheza Diane, ugaheza Barafinda, ugaheza n'abandi bose, ntabwo wavuga ko watowe ubwiganze bw'amajwi. Muri bihugu rero by'Iburaya
habamo demokarasi, ubundi rero ugasigara urwana n'uko wagira amajwi yiganje mu nteko ishinga amategeko. Nabwo iyo utowe uri perezida ntugira amajwi yiganje mu nteko ishinga amategeko nk'uko byagendeye kuri Macron, agira ibibazo bikomeye byo gushyira mu buryo umushinga we yatanze yiyamamaza. Iyo rero ni demokarasi, kuko n'abandi bahora bavuga ati niba tuzaba perezida yenda tuzagira abadepite benshi mu nteko ishinga amategeko. Gusa wambwira ngo abadepite bari mu nteko ishinga amategeko mu Rwanda hari icyo bamaze? Ni ya mawuwa rero arimo hariya adavuga ko harimo demokarasi. Nkakubwira yuko ibihugu Bwana Nshimiyimana, nagira ngo wenda ntabwo ari kubaca mu ijambo, ariko kubera ko dutangiye kampanye muri iki gihe cyangwa se contre kampanye, nagira ngo ibyo ngibyo by'amatora tuzabiganire, ariko dukomereje kuri iyi Twitter wenda nagira ngo untangirire hanyuma dukomezanye na Muzehe Michel dutangiriye kuri iyi Twitter. Uyu mugabo Tito Rutaremara yavuze ko mu Burayi hari udutsiko, ibyo ngibyo byo wabidusobanuriye, ariko noneho mu Burayi na Amerika ngo hatora abaturage bakeya ugereranyije n'abagomba gutora, no kuvuga abageze mu kigero cyo gutora. Arongera ati ngo mu Rwanda amatora aba ari umunsi mukuru, abaturage bakitabira, ese babikora ku bushake bwabo ahubwo se hari andi mahitamo baba bafite? Nagira ngo utangirire aho ngaho kuri utwo tubazo tubiri, hanyuma duhereze ijambo Muzehe Michel. Icyo kuvuga ngo hatora abaturage bakeya mu Burayi na Amerika nari maze kugisubiza, kuvuga ko ibi ni ibihugu biri muri demokarasi. Iyo abantu bafite uburenganzira bwo kujya gutora baratora, kandi hatora abiyandikishije ku marisi y'amatora. Ni ukuvuga ngo ibyo nibyo bigenderwaho. Iyo rero habaye abatashaka kujya gutora kandi bariyandikishije, amategeko afite uko abigena. Numva icyo nagishubije. Naho kuvuga rero ngo mu Rwanda ngo itora ni umunsi mukuru. Ni umunsi mukuru se kubera ko bategeka abaturage ngo baze bikoreye ibisero cyangwa se ibikibaje, bavuga ngo bashaka ko ngo Kagame ngo azongera akabategeka kugira ngo bahindure itegeko nshinga. Yeheka yuko yenda niba ntizimbye mu magambo, nta munsi mukuru urimo, ahubwo ni iterabwoba baba bashyizweho kugira ngo bemere ibyo bagomba kwemera. Bahindura ingingo y'101 yenda uraza kuyigeraho nyine bakemeza ko Kagame warangije manda ashobora kongera kwiyamamaza. Ntabwo iryo ari ibyishimo bari bafite, ni igitutu n'iterabwoba babashyizeho kugira ngo Kagame yongere yiyamamaze. Kandi Kagame ejo bundi yarabivuze yuko azongera gutegeka indi myaka igeze kuri 20. Murumva rero ko ntabwo ari umunsi mukuru uburiho, ahubwo ni iterabwoba riba ribariho. Bityo ngo ugutegekesheje ikiboko nta kindi wakora. Akaba ari nayo nshingano zacu, ari nacyo twiyemeje, kugira ngo tumare ubwoba abanyarwanda, tubabwira bati tuti rwose muve muri ubwo bwoba, muri icyo gikonoshwa cy'ubwoba. Ibyo babwira ko ari umunsi mukuru kujya gutora Kagame, abo mujye mwumva ko mugomba guhaguruka kugira ngo ibyo bintu muhaguruke mumukureho, kandi noneho muhaguruke isi yose ibibone ko atatowe. Ibyo kujya guhimba ko yatowe nk'uko nabibabwiye mu mwaka wa 2023 ubwo yatorwaga, maze umuseso ukandika atese Kagame azi uburyo yatowe. Noneho imyaka imaze kurenga ni myinshi, none ubu ngubu ntituzongere kumwemerera yuko yiba amajwi y'abanyarwanda. Ngibyo Murakoze cyane Bwana Nshimiyimana. Noneho nari ndimo mvuga ko tugiye gusaba Muzehe Michel wenda agakomerezaho abunganira, ariko Muzehe Michel, mfite ikibazo cyanyu cyihariye aho Tito Rutaremara muri Twitter ye ya 7 agereranya amatora ya Reagan muri Amerika n'amatora ya Kagame mu gihugu cy'u Rwanda. Agaha Reagan amajwi ateye isoni, yagera kuri Kagame akamuha 90 irenga ku ijana. Ese muri mwebwe mubona koko Tito Rutaremara atari wa muntu wo kwigerezaho? Ubona koko Kagame uretse no gutegeka Amerika mu bundi tusanzwe tuzi gutegeka isi, we kuri we yumva Kagame ari umuntu wakagombye gutegeka isi n'ijuru n'umuriro utazima, ibintu byose mbese bikaba munsi ya Kagame. Mwebwe Muzehe Michel, ko uriya musaza mwamwiboneye mu muzi, ibiriya bintu avuga mubona koko bishingiye kuki? Michel nibizi. Murakoze. Hari agashushanyo gaherutse
gucicikana ku mbuga nyinshi, aho Kagame yari arimo kwirukanka basiganwa n'abantu benshi, hanyuma ubwo icyo gihe we yari afite imbunda, ushaka kumujya imbere umukurikiye umurasa agera wenyine nyine kuko yari yabarangije. Urumva rero ako ngaho kerekanye ishusho ry'amatora mu Rwanda. Ariko reka ngaruke ku byo warumbajije, ariko ndahera kuri Twitter ya kabiri Kagame aho Tito Rutarema yemeza ko ngo abo banyaburayi batorwa ngo bakorera udutsiko. Mwibaza rero ukuntu mu Rwanda ubundi bavuga ko ari ingoma y'agatsiko. Bajya bavuga bati ngo ku buryo abo bantu babarira ku ntoki bihariye ibyiza by'igihugu, akaba ari bo Kagame na FPR bakorera udutsiko. Rero agatsiko kari mu Rwanda, ntabwo kari mu Burayi cyangwa mu yandi mahanga. Ikindi rero avuga ngo abanyapolitike bo mu Burayi no muri Amerika ngo babeshya abaturage ngo n'abanyabinyoma. Mwibaza ukuntu Kagame yavuga ngo ejo donc vision ngo 2020 ngo tuzaba tugeze aha ngaha, tuzaba tugeze aha, ariko ejo bundi bagaragaje ko iyo vision 2020 ntaho icyo cyerekezo ntabwo cyagezweho. Ndibuka aricyo bakunda kuvuga bijyanye na gari ya moshi. Gari ya moshi kugeza ubu ngubu yavuga ko muri 2020 gari ya moshi izaba ihari, ariko ubu ngubu ntayihari. N'ibindi binyuma byinshi yagiye yemeza ko ibintu bizaba bigezweho muri icyo gihe, ariko nta byohereza. Ngira ngo ababeshya abaturage ntabwo ari abanyaburayi cyangwa abanyamerika, ababeshya ni Kagame na FPR. Hari abantu bavuga ngo hari abavuze ngo abaturage bajya gutora ari bake. Birumvikana nk'uko amaze kubivuga, ni uko bagenda ku bushake bwabo, ariko iyo bagiye gutora ngira mu Rwanda baragenda ingo zose bakareba ko abasigaye bakakubita, bakazana amabisi kugira ngo batware abantu bajye gutora. Ntabwo rero batora kuko babyishimiye. Bavuze bati gutora ni uburenganzira, umuntu ashobora gutora cyangwa ntatore. Ngira ngo abajya gutora baba ari bake. Ngo ni umunsi mukuru, umunsi mukuru, kuko abaturage bababwira gahato ko bagomba kwishima, ko bagomba kuzunguza amadarapo, ko babigenza bati igihugu rero kitarimo uburenganzira bwa muntu, abaturage bategekwa kujya gutora. Birumvikana ko baba ari benshi, bababwira ibyo bakora, ku buryo ibyo abanyamahanga n'abandi bantu babona ko ari umunsi mukuru, nyamara atariwo. Reka rero ngaruka ku icyo rumbajije uvuga uti Kagame na Rigani. Rigani yatowe n'abantu 28% niko bavuga, ariko rero abataramutoye ntabwo bavuga ko Rigani yakoreye ako gatsiko k'abantu 28. Rigani yakorereye igihugu cyose, ku buryo abanyamerika bavuga ko ari demokarasi ya mbere ku isi, ku buryo rero bitangaza no kubona Tito Rutaremara cyangwa u Rwanda aribo bajya gutanga amasomo kuri demokarasi yo muri Amerika. Ikindi kandi kugira amanota menshi ntabwo ari bivuga ko umuntu akunzwe cyangwa se ko azakorera abaturage kurusha uwo ngo wabonye amanota makeya nk'uko nabivuze. Rigani ari mu baperezida ba mbere bakoreye Amerika ibintu bigaragara. Rigani ni umwe mu baperezida abanyamerika bazagumana mu mitwe yabo. Naho Kagame ubona 99, ngira ngo mwabonye aho bavuga bati FPR ati ntawe uzayikumbura. Na Kagame rero ubwo abona 99% ntawe uzamukumbura, kuko ayo nota 99 nk'uko abanje mbanjirije babivuze yabonye ku ngufu, kuko abaturage bajya gutora bakajya kubareba bakategeka ibyo bagomba gutora. Amatora yabaye ku buryo ndetse umuntu yavuga ko harimo ikintu kimeze nka demokarasi, nayo Twagiramungu yakoze, kandi Twagiramungu yaramutsinze. Kagame rero niba atabeshya, niba adatinya, ntariko abantu biyamamaze, noneho bajye mu matora, utsinze ayobore. Kandi muza FPR na Kagame batinya amatora,
ibyo Tito Rutaremara aravuga nta shingiro bifite kuko ibikorwa byose ari itekinika. Murakoze cyane Mzee Michel. Hari ahantu rero Tito Rutaremara avuga ko ngo Abanyamerika n'Abanyaburayi ngo batera inkunga ababarwanya, ni ukuvuga abarwanya u Rwanda. Ahangaha ndagira ngo Bwana Ngarama aze kumbwira koko ibyo bintu uko abibona, ariko kandi anongereho ahantu Tito Rutaremara yikomye imiryango irimo Fonds Monetaire International, irimo Banki Mondiale, irimo ICC, ni ukuvuga ruriya rukiko mpuzamahanga, ndetse n'ama ONG, cyane cyane ngo imiryango ya human rights. Ese Tito Rutaremara yikomye iriya miryango no kuvuga ko ngo Abanyaburayi n'Abanyamerika ngo batera inkunga ababarwanya, ibyo bituruka kuki? Ibyo biterwa n'iki? Babarwanyiriza iki? Bwana Ngarama twihuse. Murakoze cyane Bwana Claude. Nibyo twatangiye tuvuga ko bari abantu baje ari gatumwa mu gihugu cy'u Rwanda, baje kurimbura u Rwanda. Ku bantu babizi, Abanyarwanda badukurikira cyangwa abumva ururimi rw'Ikinyarwanda, tuzi umumaro w'imiryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, icyo ishinzwe n'ibyo ikora. Ni imiryango itegamiye kuri leta, iyo ijya kureba aho uburenganzira bw'ikiremwamuntu bubangamiwe cyangwa buhutazwa, noneho igasaba mu maraporo bakora iteka abayasoma bazajye bareba ku mwisho, batanga ibyo bita za rekomandasiyo, cyangwa se batanga ibyifuzo byabo bashingiye ku ihungabana ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu ku gihugu bakozeho. Bagira rero icyo basaba leta y'icyo gihugu ihonyora ubwo burenganzira, icyo basaba, ariko uwo bareba ni umuturage, bakagira icyo basaba umuryango mpuzamahanga cyangwa se n'ibihugu bifasha nk'icyo gihugu. Ntabwo rero mu by'ukuri baba baje kwivanga mu butegetsi bw'u Rwanda. Turebye nko muri kino gihe, imiryango nka Human Rights Watch cyangwa Amnesty International ikunze kugaruka mu buryo Abanyarwanda bazimira cyangwa bicwa nta manza zabayeho mu gihugu cy'u Rwanda, cyane bakicwa kandi n'abashinzwe umutekano. Aho rero kuba bahagarara ku maguru yombi bati turasaba yuko leta y'u Rwanda yakurikirana abakoze ubwo bwicanyi, njye mbona nta cyaha cyaba kirimo. Turasaba se habayeho guhungabanya uburenganzira bw'ikiremwamuntu, habaye intambara muri Kongo bica Abanyekongo, turasaba ko abantu bagaragaye muri ibyo byaha by'ubwicanyi bakurikiranwa n'inkiko, bagasaba ibihugu bikomeye kuba hajyaho inkiko zo kugira ngo bikurikirane abo bantu, nta kosa ririmo. Aha rero Tito Rutaremara ibyo avuga arashaka kujijisha Abanyarwanda, wenda agashaka gukeka ko ari we wageze mu ishuri wenyine, ariko n'uwo utararigezemo nawe ubwiwe ukuri aragufite muri we. Reka tugaruke kuri hahandi wari uvuze ngo aho yavuze ngo Abanyaburayi n'Abanyamerika ngo babateza banki y'isi, babateza za FMI, urukiko mpuzamahanga, ONG, ibitangazamakuru, amadini, cyangwa ngo intambara cyangwa bagatera inkunga abarwanya ubwo butegetsi. Ibi yabibwira wenda abatazi imikorere ya banki y'isi, yabibwira abatazi FMI icyo ari cyo, cyangwa imiryango yindi ikorera mu bihugu, ndavuga mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere cyangwa mu bihugu bikennye. Iyo rero azanamo nka banki y'isi, mu by'ukuri mba nibaza impamvu ayizanamo hano. Mu gihe gishize tuvuga urugero rufatika Abanyarwanda batwumva, hari raporo iherutse gusohoka, numva yarasohotse ituruka muri banki y'isi yose, igaragaza uburyo u Rwanda mu myaka yashize rwagiye rutanga imibare itariyo, bakabahereza amafaranga menshi ntiberekane na raporo y'ayo mafaranga bakoresheje. Aho rero iyo banki n'urwego rwigenga, banki ntabwo ari igihugu, nuko ari banki nyine ihuriweho n'ibihugu by'isi. Umuntu rero akavuga ati nkaho bamaze kuvumbura ko u Rwanda ruhimba imibare rugatubura kugira ngo rubone amafaranga menshi, mu kuyakoresha nabo ntibashoboye gusobanura uburyo bayakoresheje. Aho rero sinumva aho baba bavuze ngo banki y'isi yose bayiteje u Rwanda. Ikindi cya kabiri, hari tugaruke ku kintu cy'itangazamakuru, ko nzi ko inkotanyi zitinya umuntu uvugisha ukuri. Icya mbere n'itangazamakuru, niyo mpamvu dufite abanyamakuru, Emery yabivuze, baherezaga ijambo abaturage, ubu bakaba bari mu gihome mu gihugu cyacu. Bazira iki? Bazira ko bahaye abaturage mikoro, bavuga akababaro kabo, leta ikumva ko ari igisebo kuba umuturage yavuga avugishije ukuri, cyangwa umunyamakuru yabakoze icyaha kuba yabahaye umuturage ijambo kugira ngo avuge akababaro ke. Tukiri aha rero, reka tugaruke ku rugero rw'ejo bundi,
aho nyuma y'ishimutwa rya Rusesabagina umunyamakuru wa hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika atuye muri leta ya Pennsylvania yagiye mu Rwanda ajya yavuganye plutôt na ministre w'ubutabera ministre Johnson Businge amubaza ku buryo bafashe Rusesabagina. Rwose iki kiganiro twagikurikiranye niho Businge bamuhasi ibibazo yemera uburyo bazanye Rusesabagina n'amafaranga batanze n'uburyo bamuzanye. Aha Tito nimba zumva iki kiganiro avuga ko ngo bavuga ko yize ariko kwiga ntabwo bisimbura umutima umuntu aba afite muri we bajya babyita ingengabitekerezo, ariko ngewe icyo nshaka kuvuga nuko umutima mubi abafitiye u Rwanda no gusenya igihugu cy'u Rwanda. Aha ngaha itangazamakuru rya Amerika icyo ryakoze kibi kinyuranije n'ibyo avuga ni ikihe? Kuba nk'umunyamakuru yarabajije Businge agasobanura uburyo kuyu umuntu muri Amerika bakishyura indege bakamushuka bakamugeza i Kigali kugeza aho bamukoreye ibya furambi. Iryo tangazamakuru ikosa ryakoze ni irihe? Kuba ryaramenye ukuri rikubwiwe n'umwe mu bategetsi bakuru b'icyo gihugu. Aha rero tugendeye no ku yindi miryango avuga muri rusange, imiryango yaba iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu nayivuze, hari indi miryango yindi ikorera mu gihugu itandukanye. Ndavuga nk'imiryango ifasha mu bikorwa by'amajyambere muri rusange. Iyo miryango rero hari ubwo amahanga cyangwa se iyi miryango twavuze yindi iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu bitewe n'uko ibintu byifashe mu gihugu basaba iyo miryango bati ntabwo mwari mukwiye gutera u Rwanda inkunga mu cyiciro nk'iki ngiki kubera bahonyora uburenganzira bw'ikiremwamuntu kugera bakosoye ibi n'ibi. Icyo rero kuba babikora ni uburyo bwo guhwitura mu kinyarwanda bibaho. Iyo umuntu yakoze ikosa uramubwira ati nutubahiriza ibi nagukoreraga sinzabyubahiriza. Ibyo ntacyo bitwaye. Ejo bundi urugero rushyashya rujya gusa n'ibi ngibi ruriho, umusenateri ushinzwe komisiyo y'ububanyi n'amahanga muri Sena Amerika yanditse ibaruwa, ndetse mu ibaruwa yiwe yasinyeho n'abasenateri benshi barenga 10 barasaba leta ya Amerika bati nyabune mu gihe u Rwanda rugomeje kugaragarwaho no guhungabanya umutekano muri kariya karere ko abaturage bagiye gushira, tutibagiwe n'abaturage baho, tutibagiwe na demokarasi mu gihugu, mbese ibibazo byinshi, turasaba ko nyabune mwaba muhagaritse inkunga mwabaherezaga ya gisirikare, kuko ayo mafaranga mubaha niyo bajya kugura imbunda zo kwica abaturage, ayo mafaranga mubaha niyo bakoresha bajya gushimuta abaturage babo, ayo mafaranga mubaha niyo bakoresha bajya guteza umutekano muke mu bihugu by'ibituranyi bica abantu. Nyabune iyo nkunga mwe muyihagaritse kugira ngo nibura ni nk'akanyafu kuvuga ati igihe umutekano ugarutse bamaze kujya ku murongo ya nkunga bongere bayisubizwe. Aho tugiye nkaho Tito Rutaremara niwe ndi gusubiza mu gihe abanyekongo bamaze gupfa muri Kongo kubera iriya M23 yanyu y'abasirikare banyu mwatejemo, turabazi n'umutekano muke byateje n'igihombo bimaze guteza akarere turabizi. Ayo mafaranga kuba bavuga ati bayakupe bareke no gutreninga abasirikare b'u Rwanda kubera ibyo babigisha ibyo bajyana kwica abantu babe babihagaritse, ikosa ririmo niriye nimburi gukora nabi. None se Amerika cyangwa amahanga aguma hereza u Rwanda amafaranga yo kugira ngo rujye kwica muri Kongo, ruve rwici Burundi, rwice muri Tanzania, rwice muri Kenya, rutsembatsemba abanyarwanda, ayo mafaranga yabari gukora iki mu by'ukuri? Ngiraho rero bwana Claude kuba mwari mumpaye ijambo murakoze, ariko nageraga ngo subize Tito Rutaremara ko hari ibintu yitiranya, arike kwitiranya ibyo bita politiki bakoresha mu gihugu cy'u Rwanda no kubivanga na politiki mpuzamahanga. Murakoze. Murakoze cyane bwana Jean Bosco. Reka dukomereze wenda ku Muzehe Michel. Muzehe Michel, Tito Rutaremara arakomeza avuga ati bariya yikomye abanyamerika n'abanyaburayi, ati bariya bakoresha ibinyamakuru, Ngarama wenda yarabivuzeho gakeya, bakoresha propaganda zo kuturwanya, bavuga ibibi kandi hari ibyiza. Ikibazo cyanjye kiragira kiti ese koko umuntu atorwa na rubanda kugira ngo akore ibyiza cyangwa kugira ngo akore ibibi? Ese umuntu yashimirwa ko akora ibyiza cyangwa ahubwo yahwiturwa igihe akora ibibi, kuko cyane cyane abaragiriyeho gukora ibyiza? Icyo ni icyambere. Ese ibibi noneho biramutse bivuzwe kugira ngo bikosorwe, hari ingorane yabirimo? Harya ubundi kwica abantu ku manywa y'ihangu, gufungira abantu gusa, gushimuta ba Rusesabagina nk'uko Ngarama yaramaze kubitubwira, kuburirwa irengero kwa buri munsi kw'abantu batamenya amaherezo, tukazumva ngo
umuntu yaje gusangwa muri gereza nyuma y'imyaka 4 barabaririje barakoze hirya no hino barakoze uko bashoboye ibyo bintu koko ni ibintu umuntu yakwiye guceceka noneho akajya kuvuga ngo hakozwe ibyiza sinzi mzee Michel wenda hari mwagira icyo mutwungura kuko ningira ngo nimwe mukuru muri mu bantu bateraniye hano muri kino cyumba mwanya no wanyu urakoze Claude Marie ariko mbere yuko nsubiza iki kibazo donc nagira ngo ngaruke ku haraho Rutaremara yavuze ngo nyine ko ngo ibyo bihugu bitera inkunga abarwanya igihugu abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ahubwo umuntu akabibaza impamvu we Kagame azi uko yagiye ku butegetsi abanyamahanga bamufashije ubu ngubu yagombye kwibaza impamvu ubu ngubu noneho abo bamuteye inkunga barimo gutera inkunga abo bamurwanya niyo mpamvu yagombye kwibaza yuko abamushyizeho babona ko we arimo gukora ibibangamiye uburenganzira bw'ikiremwamuntu nk'uko muri ibyo bihugu ariyo mu bihugu uburenganzira bw'uburenganzira bwa kiremwamuntu ariyo fondasiyo ariyo baze y'ubutegetsi ku buryo rero aho ngaho batera inkunga bagombye kwibaza impamvu batangiye kumurwanya kandi mbere bari bamushyigikiye ikindi ariko mzee Michel munyihanganira gato ntabwo ari kubaca mu ijambo niba Tito Rutaremara ibyo ari byo byose igihe ayo mahanga yateraga inkunga Paul Kagame nabo bari kumwe Tito Rutaremara yarari ku isonga nawe yararimo niba koko abo bantu bazi ko baterwa inkunga kugira ngo bajye gusandaza cyangwa se gusenya ibintu byiza biriho ngira ngo ubwo Tito Rutaremara afite rezo yo kubyamagana kuko azi impamvu aho se uko nguko wenda si muri iyo sanse Tito Rutaremara bivugamo mzee Michel icyo nshaka kuvuga nuko we abatera inkunga abo bajya kurwanya abo yita abarwanya igihugu nuko abo babatera inkunga babona ko bagiye guhindura ibintu mu Rwanda bagiye kuzana ibyiza barimo kwamagana ibibi nk'uko iyo miryango mpuzamahanga wahoze wakomojeho ibi bivuga kuko u Rwanda ikinyoma cya FPR mbere yuko bafata ku butegetsi berekanaga ko ibintu mu Rwanda ari sawa kuko ikinyoma nicyo bahaye intebe ubu ngubu abantu bamaze kubona ko ukuri ku buryo abo batera inkunga abashaka ko ibintu bihinduka babikora kugira ngo mu Rwanda nyine nk'uko wari ubivuze ibibi n'ibyiza hakorwe ibyiza kuko ibyo Tito Rutaremara afata nk'ibyiza ni ibibi niyo mpamvu batera inkunga abarwanya ubwo butegetsi abarwanya ikibi hanyuma ariko yagombye bugiye kwibaza bo bageze ku butegetsi bate bateye inkunga kubera iki naho ko ibyo aruvuze ko ibi ni byiza ubundi opposition numvise bavuga mu Rwanda ngo ntago bajya bashima ngo ibyakozwe ngo ibikorwa na FPR ubundi ishyaka ryatsinze riba ryatsinze kugira ngo rikore ibyiza iyo rero ibyo byiza ntabwo opposition ari kujya gushyigikira ibyo byiza gushima ibyo byiza ahubwo ni ukwerekana ko ibibi byakozwe nabyo byagombye guhinduka bigakorwa neza ikindi ni uko nyine nk'uko twari tuvuze harimo kwitiranya ibyiza n'ibibi mu Rwanda twahoze tubivuga guhonyora uburenganzira bw'ikiremwamuntu igitugu kwicisha abantu inzara kwiharira ibyiza by'igihugu ibyo ngibyo nibyo Tito Rutaremara yita ibyiza ku butegetsi bwa FPR kandi abarwanya ubwo butegetsi bwa Kigali bashigikirwa nabo babuze bashyigikira Kagame bo babona ko ibyo bintu koko ari bibi baramamagambo make nagira ngo ngewe ngira ngo mbareke mukomeze ikiganiro cyangwa se sinzi niba tuzakomeza ikiganiro gutaha niba tugihagarike aha ubwo rero nge nagira ngo mbasabe mbe nyarutse muzambwira ikizakurikiraho
murakoze cyane Mzee Michel ku nkunga muduhaye, ku musanzu muhaye kino kiganiro. Wenda turakomeza uretse ko natwe dusigaje akanya gatoya, ariko gusa nk'uko nigeze kubivuga ngira ngo ndumva nabibwiye Bwana Nshimiyimana, iki kiganiro mu by'ukuri ni intangiriro y'iyi kampanye irimo gukorwa. Kampanye igakorwa iburyo, igakorwa n'ibumoso, bakagira ibyo bavuga, natwe tukagira ibyo tuvuga tubona. Niba bafite umutima wo kubikosora, turi mu murongo umwe. Niba dufite umutima wo kubikosora, abanyarwanda nibavuze ifirimbi, niba bari bo baca urubanza. Reka rero dushimire Mzee Michel, wenda mwakomeza mugakomeza umurimo mwari mwiteguye kujya gukora. Ahubwo ndagira ngo bite nimukira kuri Bwana Nshimiyimana. Bwana Nshimiyimana, hari Twitter yantangaje cyane, Twitter ngira ngo ni ya 15 muri Twitter 19, aho Tito Rutaremara avuga ngo umuyobozi w'impinduramatwara ubasha kubicamo bitamukomerekeje ngo aba ari umuhanga cyane. Nagira ngo munsesengurira aka kantu. Ni ukuvuga ko Kagame ari umuhanga cyane, ni ukuvuga ko uko yaciye muri iyo mpinduramatwara amaraso yahamenetse ntashobora kuyabona. Ayo maraso yahamenetse kuri bo ni ubusabusa. Yishe abantu batagira ingano, yicishije abantu batagira ingano, abantu bavuye mu byabo, abantu n'ubu ngubu baracyahoza akarago ku mutwe, ariko ngo uriya muntu ngo akaba umuhanga cyane. Mwebwe mubibona mute Bwana Nshimiyimana, mu magambo makeya rwose nk'umunota umwe? Uravuze uti umuyobozi ubicamo muri buriya buryo bw'impinduramatwara bitamukomerekeje ngo aba ari umuhanga cyane. Ese buriya koko dusubiye inyuma wasanga koko Kagame ibyo yaciyemo we bitaramukomerekeje koko? None se yenda nuko igihe ari gitoya, ariko navuga yenda muri make ibyo umusaza Michel yamaze kuvuga. Ese bo bageze ku butegetsi bati iriya miryango, ibi byose by'imiyoboro, biriya bigega, imiryango mpuzamahanga ivuga uburenganzira bwa kiremwamuntu, ni ukuvuga ngo amateka yisubiramo. Bazi uburyo bageze ku butegetsi, njye nicyo nabivugaho. Amateka yisubiramo, barimo barabona bati uriya musenateri Robert Menendez, mugenzi wanjye yavuze, aya mabarwa yanditse ayaha minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Amerika, n'imfashanyo zose ubu muri iki gihe basa naho bagiye guhagarika kubera ubugome n'ubwicanyi bwa FPR Inkotanyi. Ibi byose bibateye ubwoba, bakavuga bati se uko twageze ku butegetsi kumanza abandi baturwanya nabo ari byo bari gukoresha, ubu bakaba noneho bagiye kuturimbura, bagiye kudukora kuri iyi nkongoro y'amata turimo tunyweraho, bizagenda bite? Ni mwo mpamvu rero wabonye bahagurutse, nanone bigakubirana niko amatora yegereje. Noneho rero nagaruka kuri icyo kibazo yarumbajije, bavuga nti ese ibyo bintu koko ahubwo ngewe si ukumukomeretsa gusa, ahubwo byaramuhungabanyije. Kuko dukusubiye inyuma tukareba amateka ya FPR Inkotanyi, ntabwo Kagame ari we wari ku mutwe wa FPR Inkotanyi, hariho uwitwaga Rwigema, Fred Gisa. Ese Fred Rwigema uko yapfuye ntabwo Kagame abizi? Arabizi. None se sinzi niba mukurikira amakuru ibintu bigenda bigiye. Mwabonye ko umuyobozi wari perezida wa Burkina Faso, Blaise Compaoré, yasubiye iwabo kugira ngo bashobore kugira ibintu by'ubwiyunge bubaho mu gihugu, ariko mwabonye uburyo yananutse, uko ameze, uwari perezida n'utakiri perezida uburyo abayeho. None rero Kagame azi uburyo yageze ku butegetsi amaze guhitana abantu benshi cyane. Ese ubwo ntabwo byamukomerekeje? Ese ubwo ntabwo yahungabanya? Ahubwo na Tito Rutaremara avuga ati ibi bintu bifitemo uruhare rukomeye. Tito Rutaremara twavuze ko ari dogiteri, yize mu Bufaransa, ni umuntu uzi ubwenge, ariko ni umuntu ufite ubumenyi buhagije. Ariko nkeka ko kugira ubumenyi atari byo biguha ubwenge. Ubumenyi bwarabufite bwo mu ishuri, ariko ubwo yibwira ko afite ubwenge, ngo utazi ubwenge ashima ubwenge, niko namubwira. Nkeka ko Kagame yahungabanye rero, kuko iyo urebye bagenzi be baharaniye yuko yenda impunzi zataha, hasigaye bande? Muribuka ku mateleviziyo yo hanze abitwa ba Bihozagara, muribuka ba Patrick Mazimaka, muribuka bariya bose ubu batakigaragara.
abenshi barapfuye barashize. Ese ibyo bintu byose ntabwo byaguhungabanya? Dr wamuvuraga Gasakure Emmanuel igihe twarakoranye wavuze ati Kagame nta nubwo wamuvura kuko yari umukardiologue, uvuga ngo nta mutima agira naho ubundi yakawumuvuye. Ese ibyo ntibyamuhungabanyije? Ese iyo umuntu witwa ngo ni perezida agiye mu giterane cy'amasengesho akavuga ko ngo yishe Karegeya, abatinya kubivuga abibwira abantu bihaye Imana, ese umuntu atari guhungabana? Nkabona rero yuko ibyo byose yaciyemo by'ubugizi bwa nabi, impfu zimuri hejuru, noneho byakubitana yuko ibyo byose azi uburyo yageze ku butegetsi, akavuga ati noneho ko ibyo nakoze ibyo nabeshye ahari kumanza nanjye bigiye kungaruka. Mu by'ukuri rero ngiye mbona ahubwo atari ubuhangange bukomeye ngo kandi ngo adahungabanye bitamukomerekeje, ngiye mbona yarahungabanye birengeje ukwemera, ahubwo ubu ngubu akaba yarabuze aho akwirwa, igihugu cyaramubanye kinini, iminsi igenda imusiga, akaba avuga ati ese noneho ko ibyanjye byageze nzahungira he, nzaba he, nzafatwa nkandi? Njye namubwira yuko ICC avuga, muribuka ko ICC ari kimwe na rwa rukiko barusha rwashyiriweho u Rwanda. Urwo rukiko rero muzi ibyo rwakoze, ariko muzi yuko Kagame yanze ko bashyiraho TPIR ya kabiri kugira ngo icire imanza n'abahoze ari abasirikare ba FPR. Ibyo byose azi impamvu. Ndumva rero ibyo byose utabinyuramo, utanyura mu ntambara zo muri Kongo, utanyura mu ntambara yashoje muri Burundi, utajya muri ya mitwe yitwaje intwaro ngo wumve ko ibyo byose bitaguhungabanye, utafunga Ingabire umuhora ubusa ngo nuko yavuze ibitekerezo bye akamara imyaka 8, utafunga Rwigara na mubyeyi we, utafunga Karasira Aimable, utafunga Christophe, abantu bose ibyo yakoze, ibi byose arimo akorera Abanyarwanda, ubugoma arimo akorera Abanyarwanda, avuga ati abanga gutukurikira tuzajya tubica ku manywa y'ihangu. Nkeka ko ibyo bintu ari uguhungabana, ahubwo yarakomeretse birengeje kwemera. Tito Rutaremara rero ntabwo ubwo bukorikori bwe n'ubwo bunyurabwenge bwe twe ntitukibukozwa. Uyu muyoboro tuvugiraho ni umuyoboro wa RBB, ni ikiraro gihuza Abanyarwanda kugira ngo babane mu mahoro. Ibyo kera ntibyabagaho, igihe bateraga ntabwo ibi byabagaho, none ibi byajeho. Ni ukuvuga ngo yitonde na kenyere akomeze, kuko urugamba twararuhagurukiye kandi ntabwo tuzacogora. Nagira ngo mbwire ko uriya mugabo yarahungabanye, ahubwo ni ukugira ngo tukamucisha muri kabuti, bakamukubita icyuhagizo, naho ibyaha byaramurenze. Ubwo rero ni uwo kuvurwa kugira ngo yicare avurwe, maze amaraso mashya aze ayobora igihugu cyacu cy'u Rwanda, kuko we yarengeje igihe. Numva n'abandekeye aho. Murakoze cyane bwana Emery Nshimiyimana. Emery Nshimiyimana aratubwira ati uriya mugabo naho yaba yarabirokotse nk'uko Tito Rutaremara abivuga, akaba atarakomeretse ariko yarahungabanye bihagije. Ati ibitambo ni byinshi cyane kuva itariki ya mbere z'ukwezi kw'icumi muri 1990 kugeza amagingo aya ngaya. Buriya wenda ibyo bitambo byo ingero ni nyinshi, wenda na Ngarama aragira ibyo atubwiramo, ariko nagira ngo Ngarama nubwo yagira icyo yongerera bwana Nshimiyimana, nagira ngo bwana Ngarama uze no kutubwira koko niba kuko araho Tito Rutaremara avuga ko ngo hari ububasha bw'abaturage, ubasha abaturage b'Abanyarwanda bahawe kandi bakaba barabukoresheje. Harya koko Abanyarwanda ubasha itegeko nshinga ribemerera, leta ya FPR irabubaha? Ahubwo se itegeko nshinga Abanyarwanda baba bazi n'icyo ari cyo? Nagira ngo ukomereje aho ngaho utubwire koko niba ubwo ubasha babubona, se ko bavuga ko butangwa n'itegeko nshinga, itegeko nshinga Abanyarwanda bazi icyo ari cyo. Bwana Ngarama. Murakoze bwana Claude, uko Michel yabivuze, ariko nanjye ndi kwegereza igihe, ariko turacyari kumwe. Ngarutse gatoya ku kantu nashaka kongera ku byo Emery yaravuze. U Rwanda ni kimwe mu bihugu byagushije ishyano ku ngoma ya FPR.
nibwo bwa mbere mu mateka y'u Rwanda igihugu cyacu, nge nuko ntajya nkunda yuko banabirega u Rwanda ko babirega FPR, igihugu kiregwa ibyaha bimeze no kuba nyirabayazana mu karere dutuyemo ku isi. Ni kimwe mu bihugu biteje ikibazo, cyangwa nakwita ni kimwe mu bihugu biteje umutekano muke mu karere dutuyemo. Ibyo rero bituruka kuki? Ibyo bituruka ko mu by'ukuri abayobozi bacu bashaka kwigira ba champion mu bintu byose muri kariya karere. Navugaga rero ishyano ryaguye n'irihe kugira ngo ntatinda. Nibwo bwa mbere mu bihugu duturanye habayeho inkiko, ndavuga nk'urukiko rw'Abafaransa, rugatanga nubwo nta rubanza ntirwarangiye rwo ruracyariho, nubwo nta kintu gifatika bakoze, ariko hagatangwa manda 9 ku bategetsi bakuru b'igihugu. Nibwo bwa mbere mu karere dutuyemo hatanzwe manda 39 n'amatari 40 zatangwaga n'Abaespanyol, nubwo nta musaruro wavuyemo, ariko zari zatanzwe nubwo izo manza bagiye bazinyonga. Ibyo rero bikaba byerekana iki? Ubu muri kino gihe nibwo bwa mbere nko kugira ikira cya mapping report bavugamo abayobozi b'u Rwanda bose, ku buryo hagiyeho urukiko bariya bose bari kuvuga ba Tito Rutaremara. Mu gihe gishize bajyaga bavuga ngo guhera mu myaka y'ibihumbi 2000 ngo urukiko rwa TPR rukijyaho ngo batanze manda dare ku bantu bakoze genocide, Amerika igatanga amafaranga yo kugira ngo bazababona bazagire gute, leta y'u Rwanda ikabigira ikirisho, abantu bagahigwa bukware. Uyu munsi wa none mu gihe amapingi report zayo maze kwemezwa, hagatangizwa urukiko rugatangira imirimo yayo, ndagira ngo inkotanyi ntizizabona zihungira. Ibyo Tito Rutaremara nimba byumva, nibura n'abahunze igihe cyo muri 1994 babonye amashyamba bahungiramo, ndagira ngo nimba bari gushakisha M23 bashakira aho bazihisha hariya, ntabwo bazabishobora, bazapfufunura no mu myobo, ntaho bazashobora kwihisha. Nimba bumva iki kiganiro, bashaka uburyo abanyarwanda bumvikana mbere y'uko ibyo bikorwa, kandi biri mu gihe gitoya bizaza. N'ubutumwa niherera Tito Rutaremara. Reka ngaruke kuri cya kibazo mwari mumbajije ku kintu kijyanye n'amatora mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Bwana Claude, navuye mu Rwanda mu mwaka w'ibihumbi 2012. Mbere y'uko mvayo mu mwaka nari ndi muri gereza, birumvikana, guhera mu mwaka w'ibihumbi 2010. Mbere y'uko mvamo habayeho reka mpere mu mwaka w'ibihumbi 2003 bajya gutora umukandida wa FPR, mbere y'uko Tito Rutaremara ashaka kujijisha abanyarwanda babwira ibindi. Nzikazumva iki kiganiro, Kizito ni wavuze ngo mbere yo kuvuga ngo ndi umunyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu, mbere y'uko uvuga ngo abanyarwanda yubanza uvuge abanyamuryango ba FPR. Ese muri FPR harimo ubumwe? Ubwo bumwe buri hehe? Aramutse burimo ubumwe, ntabwo Kayumba yaba ari hanze, ntabwo Rudasingwa yaba ari hanze, ntabwo bara bose bafatikanije urugamba, baba barahunze bakirukanga. Icyo bahunze ni iki? Nuko nta bumwe muri FPR. Tugaruke ku mukandida 2003 amakuru yizewe twahawe, ndetse amakuru yizewe twahawe ni benshi bayazi, kubari muri biro politiki ya FPR yatoraga umukandida, bavuze ko havutse ikibazo cyo kutumvikana ku mukandida uko ntibashaka gutanga Kagame. Icyo gihe byakozwe na ku ngufu. Ibyo wenda twazabikoraho ikiganiro tugatumira n'abantu bari muri iyo biro politiki bari hano hanze bashobora kubyemera kubivuga, barahari. Amatora icyo gihe yagiyemo ibintu byo ku ngufu, hazamo n'amanyanga. Kagame baratambutse aba umukandida wa FPR 2003, agiye mu matora bibya amajwi, sindi bubigarukeho. Tugiye muri 2010 imbere Perezida Kagame yitegura gutorwa nabwo kuri manda ya kabiri. Ubushakashatsi bwakozwe n'abantu Paul Kagame cyangwa basigiye Kagame bwerekanye yuko nibajya muri biro politiki batazongera kumwemera kumutangaho umukandida. Bahindura umuvuno bahinduye n'uwuhe? Ntibabajije biro politiki y'ishyaka, baravuga bati umukandida noneho azajya atangwa bahereye mu kagari hasi. Mu kagari bwo ni muri serire, nta biro politiki ubwo bayishyize ku ruhande, kandi mu mategeko yayo niyo yavugaga yuko ari hitamo umukandida. Nari impari n'ibintu nahagazeho, bagiye baza bakajya muri bya bindi ngo bita task force za FPR mu rwego rw'akagari, bakavuga ngo abaturage abanyamuryango ba FPR nibagiye hamwe ngo batore ngo umukandida bashatse, ngo cyangwa wowe wamaze ushatse. Kubera meya niwe perezida wa FPR mu karere, umuyobozi w'umurenge gitifu w'umurenge niwe perezida wa FPR mu murenge, gitifu w'akagari niwe perezida wa FPR mu kagari,
bari babahaye briefing bati aho hatazamuka Kagame mufite ingorane. Ubwo rero aho bajyaga muri izo task force zo mu tugari umuntu yitaga haguruka ati Kagame, hari naho bashyizeho muri Gande, hari naho bashyizeho abandi bagiye bashyiraho baranabitangaje kuri Radio Rwanda. Ubwo rero bakazamuka bati akagari katanze abanyamuryango bo mu kagari runaka batanze ho Perezida Kagame umukandida. Birazamuka bijya mu murenge, birazamuka bigera mu karere, noneho byoherezwa mu rwego rw'igihugu, utugari twose ngo two mu gihugu twumvikanye ko dutanze umukandida ho Perezida Kagame. Icyo gihe rero bari bakoze na lobby, turabyibuka, PSD ziramutanga, menya na PDI nawe yaramutanze, zo zanamutanze mbere yuko abanyamuryango ba FPR baterana ngo batange umukandida. Ibyo rero byageze izo kandidatire zabo zarazamutse, zemerezwa muri biro politiki y'ishyaka. Guhitamo umukandida ntabwo ariko byakorwaga, ni uburyo bakoze kubera bari bazi yuko Kagame atari bushobore gutambuka. Icyo nashatse kuvuga rero ni iki, tujye mu mwaka w'2015 ubwo bashaka guhindura itegeko nshinga. Ndabivuga mpereye kuri aya magambo yatangajwe n'uyu mugabo Tito aza kuri Twitter, yaza kuba ari umunyapolitiki mwiza cyane nk'umuntu ukuze abanyarwanda bashobora gufatiraho urugero, yagombye kujya mu itangazamakuru, dufite radio y'igihugu, akaya kuri radio y'igihugu agatanga ikiganiro, akavugana n'abanyamakuru bakamubaza, akabisobanura mu itangazamakuru, apana kujya kwihisha muri Twitter yiwe mu cyumba ngo ari kwandika. Twitter wagiye mu itangazamakuru ugahamagara abanyamakuru bakakubaza. Nuko 2014 rero icyabaye ni iki, nabaga mu gihugu cya Uganda, hari umunyamakuru witwa Andrew Mwenda, ni umunyamakuru wandika mu ukora kuri televiziyo yitwa NTV. Uwo munyamakuru yasohoye inkuru, ni umukorana nabo bacurabwenge bakomeye ba FPR, yasohoye inkuru mu kinyamakuru kiwe muri Uganda Kampala, aravuga ngo mbere ya 2015 mbere yuko abaturage basaba bya bindi ngo bagiye mu nteko, aravuga ngo Perezida Kagame, ni inkuru ndende ndavuga muri make, Perezida Kagame ngo niwe muntu ushoboye mu gihugu cy'u Rwanda, ngo mu gihugu cy'u Rwanda haracyagaragaramo ingengabitekerezo ya genocide, ngo ni ukuvuga ko abantu bariho muri 94 ngo kugira ngo ingengabitekerezo izabe yabashizemo, ngo nuko abana bavutse icyo gihe cyangwa bari bati icyo gihe ngo bazamuka kugera muri 2034, ngo akaba ariho Kagame ayobora kugeza muri 34, ngo icyo gihe ingengabitekerezo izaba yamaze gushira mu banyarwanda, hari abantu bashya, ngo hakabona kuboneka uwasimbura Kagame. Ibyo amaze kubivuga byaje no hari n'ibinyamakuru byakunze kugaragaza ukubogama kwa Mwenda n'uburyo akorana n'ubutegetsi bwa FPR nawe mu bara bacurabwenge. Hari ndetse ni urupapuro rwemeza ni resi yari yahereweho amafaranga yaje gusohoka mu binyamakuru, igaragaza ibihumbi 200 by'amadolari bari bamwishyuye i Kigali mu nyumvire leta itanga. Ni kenshi babigaragaje ko bajya batanga amafaranga menshi mu barobi kugira ngo mu barobiste kugira bavugire hanze. Ayo mafaranga yahawe 200 by'amadolari byari byo kugira ngo agende kujya yamamaza Kagame hirya no hino. Icyo kintu rero amaze kugitangaza mu bitangazamakuru, niho haje kuvuka iminsi mike ngo abantu ngo bagiye bikoreye inkangara, ngo bagiye gusaba ko itegeko nshinga rihindurwa ngo Kagame yongererwe ubuzima bwe bwose. Uyu munsi wa none rero mu gihe gishize hari umugabo ujya wiyita ngo na Apotre Mutabazi, dore ko amadini y'abaprotestani nawe yagowe, yarahagurutse ati Kagame ni umutegetsi w'igitangaza, akwiye kuyobora u Rwanda ubuzima bwe bwose. Hari n'umugore ejo wundi harimo inama ya Cogamo nabonye wari uturutse muri Tanzania, waje azana ibindi ati Kagame bakwiye kumugira baba wa taifa, arabisobanura, singiye no kumwamamaza hano. Uwo mugore yaravuye muri Tanzania. Ibi bintu rero bya Tito Rutaremara bije bibyuzuza nabyo, aje gusiga umunyu ati Kagame agomba izindi manda, kuzuza bya bindi Andrew Mwenda yavuze muri 2014 byo kugira ngo ko yavuga ko azakora ngo manda 2 byo kugira ngo bongere indi myaka 10 bizahure na 34 nka 10 nari maze kubivuga. Ibi rero iyo babikora bakeka ko abanyarwanda batagira ubwenge. Iyi radio turi kuvugiraho ni urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda, niyo mpamvu tugomba gusesengura tukareba ibyo bibazo byose naho bashuka abanyarwanda bagambiriye kubatera mu mutego, tugasobanurira abanyarwanda uko ibintu bimeze kandi tukitegura uburyo tugomba guhindura ibintu mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ko birakabije kuba umuntu w'umusaza ahaguruka akabeshya abana, akabeshya abanyarwanda, kandi ariwe twagombye gucungiraho nk'igicumbi cy'amateka. Mu gusoza rero nagiraga ngo nisabire Tito Rutaremara rwose nasigeho, areke tumumenyereho ubundi gucanishamo abanyarwanda, nasigeho. Abajya bavuga mu gifaransa ngo numugani baca ngo Rome propose Dieu dispose. Hashize imyaka 2 Perezida Kagame adasinya, hasinya ministre w'intebe,
hashize imyaka 2 Perezida Kagame ajya aboneka ku binyamakuru cyo bikora. N'ejo bundi yari ari muri Kenya twushe n'ikiganiro yagiranye n'abanyamakuru. Ntabwo inzego z'ubutegetsi cyangwa uriya Tito Rutaremara arigera ajya mu binyamakuru avuga ati perezida yataye inshingano ziwe nta gisinyasinya minisitiri w'intebe. Ahantu hagarariye igihugu. N'ejo bundi nabonye ngire nteri yagiye, biruta ni uba wagiye. Yataye inshingano, yagombye kuba ari gukurikiranwaho n'inzego, ndavuga nk'urwego rw'ubutegetsi nshinga amategeko abadepite bagombye kuba bari kumukurikirana bamubaza bati kuki wataye inshingano, byagenze gute, kuki udahagarara igihugu nk'uko bisanzwe, kuki udasinya hakaba hari umuntu usinya mu mwanya wawe, kuki abanyarwanda utereka abanyarwanda ukereka abanyamahanga. Ibyo ni ibibazo abanyarwanda bafite kandi bigaragara binafite ibimenyetso biriho uyu munsi wa none. Tito yagombye kuba ari kubaza Perezida Kagame, naho kuza kumwamamaza ngo ni impinduramatwara, ngo ni umuyobozi w'impinduramatwara. Ayahe matwara se yahinduye ahubwo ko baje koreka abanyarwanda? Murakoze rero, numva abanyarwanda bumva iki kiganiro mu by'ukuri bagombye gushingira kuri ibi ngibi. Perezida nimba arwaye bazabivuge, niba aracitse akaboko ko gusinya tuzatore perezida ufite akaboko. Perezida nimba arwaye arembye tuzatore umuperezida muzima. Ntabwo dukeneye umuperezida ugendera ku mbago nk'umwe wo muri biriya bihugu byo muri Afrique de l'Ouest, ntawe dushaka. Ejo nahoze ndeba Perezida Paul Biya ari kumwe na Macron kuri video, bamubaza ijambo akavuga ngo ni mu gifaransa, akabwira umunyamakuru ngo mbabarira ngo nsubiriramo ngo ntabwo nari nabyumvishe. Utegetse imyaka 40 warashaje, wasaziriye, utegetse kuyobora abazima, waritse abasore bakayobora. Urashaka iki? Tito Rutaremara muvandimwe munyarwanda nkanjye, reka kuyobya abanyarwanda, mushake undi mukandida ahubwo, ariko mutanga urubuga n'abandi biyamamaze. Kagame mwe mumuretse yarananiwe, yaduteje n'ibibazo byinshi. Ejo tutazabaho umunyarwanda asigingira yishwe n'ubukene kubera ibihano twafatiwe n'amahanga. Murakoze. Murakoze cyane Bwana Ngarama Jean Bosco. Cyokora ngewe n'ubwoba nuko uvuga ngo bashake undi mukandida, na cyane ko ngira ngo nako singira ngo niko bimeze. Tito Rutaremara ni mukuru kuri Kagame, udatuma ejo mu gitondo ahita yishyiraho akaba ari we wiyamamaza, kuko iyo urebye ibigambo avuga cyangwa yandika muri zino za Twitter ze, umuntu yibaza niba adafite ikindi kintu agambiriye. Anyway, twari tugeze mu gihe cyo kurangiza ikiganiro, kubera ko muri zino Twitter za nyuma byose yabikubiye ku byerekeranye no guhindura itegeko nshinga na za referendum zagiye ziziramo. Ariko nko kuri 18 na 19, Twitter 18 n'iya 19, Tito Rutaremara avuga ko ngo imitwe yombi y'abadepite na Sena ngo barebye mu itegeko nshinga ingingo y'193 y'icyo gihe, ngo yahaga abaturage uburenganzira bwo gukuraho cyangwa kongera manda ya perezida binyuze muri referendum. Ati uko niko rero byakozwe, nta nubwo byabaye ngombwa gukuraho cyangwa se guhindura ingingo y'101, ahubwo bagiye muri referendum bakurikije bwa burenganzira bwabo bahabwa n'itegeko nshinga. Noneho agakomeza kuri Twitter, kuri tweet ye ya 19 ariyo ya nyuma, ati nyuma ya referendum ngo basanze Kagame ashobora kwiyamamaza izindi manda ebyiri muri demokarasi nyayo. Abaturage nibo bashyiraho umuyobozi bishakira, ngo ntabwo gusa ari ukunzwe n'ibihugu by'i Burayi na Amerika, kakanakagaruyemo ngo nk'uko bashaka kubikora mu bihugu bya Afurika. Noneho rero turimo gusezera, nagira ngo Ngarama yakomeje kuvuga ko agiye, nagira ngo Ngarama twongere tuguhereho. Nshimimana nawe araza kukuzuriza, ariko nagira ngo Ngarama noneho nk'uko ubibona iri fifika ryazanye referendum, noneho rivuga ko abaturage ingingo y'193 y'icyo gihe ibemerera kuba babihindura. Bivuze ko na za manda ebyiri zindi zisigaye nazo gashobora kongera kuzihindura. Iki kibazo nigeze kukibaza, ariko ntabwo maze inyota. Iki kibazo nababwiye, ariko se ubundi uretse no kumenya ingingo runaka abaturage b'u Rwanda
bazi itegeko nshinga icyo ari cyo. Mu munota umwe Ngarama gira icyo tubwira ijambo bwana Emery. Murakoze bwana Claude, nuko nta gitabo mfite hafi yanjye, ariko ubwo bahinduraga itegeko nshinga mu mwaka w'ibihumbi 2015 byavugaga ko Kagame yemerewe kwiyamamaza manda y'imyaka 7. None iyo manda yarangira Kagame akaba afite n'uburenganzira bwo kwiyamamariza indi manda y'imyaka 5, izindi ebyiri zikurikiyeho nazarazemerewe. Ntabwo rero bisaba kongera kwirirwa gusubira mu guhindura itegeko nshinga, niko mbyibuka neza, kiretse mu badukurikiye hari uwabyumva akatwohereza ka message, wenda turaza no kuverifia nidusanga atari byo tuzabikosore, ariko niko byari bikoze, ntibisaba kongera guhindura itegeko nshinga, bamaze kuri mudodera. Icyo cyane ko Tito Rutaremara avuga ko ingingo y'193 ivuga ko abaturage aribo barangiza byose, bafite ububasha bwo kuba bavuga bati bikorwe gutyo. Cyane ikibazo ga Tito Rutaremara mfite kuri Tito Rutaremara nuko avugira abaturage, abo baturage ahubwo kavuga utese azi ibibazo byabo n'uburyo babayeho. Mu Rwanda nahabaye nahavuye mu mwaka wa 2012 2003 nari mpari mu matora yahabaye, yaba y'abadepite, itegeko nshinga n'aya perezida. 2008 hari amatora y'abadepite nari mpari. Amatora mu Rwanda akorwa ate? Nimujya no kunani, nimujya ku masite mukareba mukashakisha uburyo amatora akorwa mu Rwanda ku maraporo atandukanye. Nge ndavuga noneho ibyo nahagazeho nabonye, nakoze na monitoring mu matora bwana Jean Bosco, urimo uratubwira amatora kandi twebwe duhangayikishijwe hano n'izi ngingo z'itegeko nshinga. Iyi tegeko nshinga d'abord ni iki ku muturage w'u Rwanda? Ingingo runaka, ingingo iriya ni iki ku muturage w'u Rwanda? Ibi bintu barabyumva, ibi bintu barabizi. Tureka amatora. Murakoze bwana Claude kungarura ku murongo. Abanyarwanda ndumva kuvuga ngo umuturage aravuga ngo itegeko nshinga cyangwa yamenye icyo ari cyo, kwaba ari ukubeshyana. Byaba bisa n'ibyo umuturage bigeze babrifinga, ndumva ari icyangugu, nibwo muri birabiyenye byo guhindura itegeko nshinga muri 2015, niho umuturage yahagurutse ngo nyakubahwa, ngo mudufashe, ngo muzaturebere muri ka gatabo, ngo muhindure ngo ingingo ngo ya Perezida Kagame ngo kugira ngo yongere kwiyamamaza. Mu by'ukuri iriya ni propaganda ikorwa n'abacurabwenge ba FPR igambiriye kuvugira abanyarwanda, kandi si by'abanyarwanda bakeneye. Itegeko nshinga, umuntu wageze mu ishuri sutarize n'amategeko uzi itegeko nshinga icyo ari cyo n'indi. Ibyo rero mu by'ukuri ni ukubeshyana. Nta nubwo bavuga uburyo bw'abanyarwanda bose mu gihugu ngo bagiye ngo bakandika basaba ko itegeko nshinga ngo rihindurwa batazi n'icyo ari cyo, bafite na formulaire, urupapuro rwari rumwe ntabwo rwari ruhindutse. Ibyo rero ni ikibazo. Ubutegetsi, kuyobora igihugu, ntabwo igihugu kiyoborwa n'ikinyoma, ahubwo igihugu kiyoborwa na politiki nziza ibereye abene gihugu. Ariko icyo nasozerezagaho ni ukukubwira ko itegeko nshinga yitwaza n'ingingo, na Tito ubwiwe arajijutse yarize, ariko abantu bose bize ntabwo baza amategeko, kuko amategeko nasabwa kuyiga. Ntabwo rero kuvuga ngo ingingo iyi itegeko nshinga no kubishakaho biri si buri wese. Abanyarwanda rero barababishyira. Murakoze cyane Ngarama. Reka noneho tugere kuri bwana Nshimiyimana. Bwana Nshimiyimana, tumaze kubona ko ibaye ingingo y'191 yewe n'ingingo y'101 byose byo mu itegeko nshinga, ndetse n'icyo gitabo cyitwa itegeko nshinga, abanyarwanda bakaba batakizi, n'izo ngingo bakaba batazizi. Mwe murabona biri abanyarwanda bavugirwa ko basabye byaba byaravuye hehe? Reka maze nkosore, yenda waruvuze ingingo y'191 n'ingingo y'193. Ingingo y'193 n'ingingo y'101 sorry. Ndagira ngo nuko wenda byashize kare numvaga nifuza kunganira mugenzi wanjye Ngarama, aho batuzana mu bintu byerekeranye n'amategeko, tegeko nshinga, kubahiriza amategeko. Kagame yabaye perezida te, byagenze bite, byanyuze mu izihe procedure, duturutse mu nzego zo hasi z'ishyaka turukamo, kuko kugira ngo tugere mu rwego rw'igihugu ni ngombwa ko ibintu bigomba kubahirizwa mu rwego rw'ishyaka. Kagame rero ubwo azi ukuntu yageze ku butegetsi n'uburyo yagiyeho ubwo yakuragaho wari umubanjirije ariwe Pasiteri Bizimungu. Bakoze icyo bita nabyita coup d'état constitutionnel,
cyangwa se kwiyeguza umuntu ari perezida atarangiza manda ye kubera yuko avuze yuko azashinga ishyaka rya politike akava muri FPR kubera ko yari muri FPR ariko akabona ko ibyo FPR yaje yemeza abanyarwanda yijeje abanyarwanda atari byo bari gukora, bica abanyarwanda babivuga, ubwicanyi ntibuhagarare bugakomeza, bityo aravuga ati ngewe inza muri iri shyaka ibyo nari nemeye ntabwo ari ibi, none rero ngomba kuvamo gashinga ishyaka ryanjye PDR ubuyanja. Ariko ibyakurikiweho yarafunzwe kugeza ubwo Kagame ajyaho ku gitugu cy'iyo nteko ishinga amategeko, ari nako kwica amategeko. Ikindi naza kunganiraho, Ngarama yabivuze neza, Kagame ajya kuba umukandida yakuyeho umukandida wari watowe muri FPR. Ubundi rero uko amategeko agenda habaho icyo bita kongere y'ishyaka. Kongere y'ishyaka ntabwo ari abaturage bose, n'abahagarariye iryo shyaka mu ntara turere bakaza bagahurira muri kongere bagatora umukandida wabo. Ariko mwunganira uko byagenze mu mwaka wa 2003 nuko Kagame ajyaho yakuyeho uwitwaga Dr Rwamasirabo wari recteur wa Université i Butare. Ubwo Twagiramungu yazaga mu Rwanda, ni ngombwa kugira ngo ibyo bintu byibutsa abatwumva badukurikiye kugira ngo mbereke uburyo uriya mugabo yagiye ku butegetsi yisha amategeko. Uwitwaga Dr Rwamasirabo yatowe ate n'ishyaka rya FPR. Nuko baravugaga bati Twagiramungu uje kwiyamamaza mu Rwanda ni umuntu uzi kuvuga, mu Gifaransa aravuga ngo ni umuntu uri eloquent. Uriya muntu kugira ngo dushobore guhangana nawe nuko twamuhuza n'undi muntu w'umuhanga wize ushobora kumuhangara umurusha amashuri cyangwa se bajya kuyanganya, bityo akazashobora guhangana n'uriya muntu bitaga umuntu w'igihangange. Kuko kandi Twagiramungu ari umuntu w'igihangange, ni umuntu uzi kuvuga, ni umuntu wize, ni umuntu umetiriza ibyo akora byose ubishoboye. Bityo rero ishyaka ravuga ati twumva twamuhuriye akabe bahangana. Ariko noneho bajya muri ya procedure yo kuvuga ngo reka tubicishe muri kongere y'ishyaka. Abakandida bari babiri rero ni ukuvuga ngo Kagame Paul hamwe na Dr Rwamasirabo. Amatora araba, mu gihe rero cyari kigiye kurangira impapuro zose kugira ngo barangize kuzibarura, Rwamasirabo yari yamwandikiye. Kagame abonye ko hasigaye udupapuro dukeya, ibyo ni ibintu nakurikiranye mbifiteho gihamya, ugikeneye azaze kuyimbaza. Noneho rero akubita urugi n'abayeskoti be baragenda bavuga ati sha uko naje uko twafashe igihugu turabizi n'ubundi niko bizagenda. Uko byagenze rero nuko haje kuza kubaho indi kongere ya FPR. Ababyibuka bari i Kigali, nuko yohereje amabisi yose ayarya amabisi yaho na Tracome mu bice byose mu ntara zose z'igihugu, aragenda yuzuzamwe abantu, aba responsable, abaserire, abantu bose batari ngombwa kuza muri kongere ya FPR, bose bahurira kuri stade regional Nyamirambo. Nguko uko Kagame yabaye umukandida wa FPR. Ubwo rero abadukurikiye bajya bamenya amateka, Tito Rutaremara wibwira ko ahisha abantu, ibi byose turabizi, ni ngombwa ko tujya tubikira hanze ibintu bikamenyekana. Noneho ukavuga uti ingingo y'193 yemera ko haho referendum abaturage bakaza bakitorera umuntu bitabaye ngombwa ko bahindura ingingo y'101. Mu by'ukuri itegeko nshinga uravuga uti se abaturage bararizi. Njye nkeka ko kera abaturage ntibari bazi itegeko nshinga icyo ari cyo. Kera ntibari bazi ko umuntu ashobora kwitorera umuntu, baravuga bati umukandida umwe. Ku gihe cya MRND akenshi habaga hari umukandida umwe kuko byari igihe cy'ishyaka rimwe. Ariko amashyaka menshi amaze kuza, ubu ngubu akari nabyo FPR igenderaho, ntabwo ariko byagombye gukomeza kumera. Ukuvuga ngo hagombye kuba amashyaka menshi, abakandida bakaba benshi, bityo umuntu wese agatorwa ashaka. Ese koko niko bigenda? Ese koko iyo kongere yabaye ihuje inteko ishinga amategeko na Sena, irya mitwe yombi, niko byagenze? Nge ndibuka neza kuko nari bamwe mu buyobozi bw'ishyirahamwe rikomeye mu gihugu. Noneho hajyaho icyo bita consultation yo kugira ngo itegeko nshinga rijyeho. Uko byagenze nuko baduhaga formulaire zujujwe, ubundi twebwe tukazisinya gusa. Uko niko kuri, niko ko baravuga ngo le père de la constitution y'u Rwanda ni Tito Rutaremara. Murumva ko Tito Rutaremara ari ku mutwe w'ibintu byinshi cyane. Bavuga ko ari we le père de la constitution u Rwanda rugenderaho. Yatowe mu 2003,
ikongera kuvugururwa mu 2015 akaba nayo bagenderaho. Iyo ntuza rero mu bundi mu mategeko avuga ko hari icyo bita la révision de la constitution cyangwa se la modification de la constitution. Ibyo byose rero biterwa na constitution mugenderaho. Niba ari constitution bita ngo souple cyangwa iri rigide, ariko iyi constitution iyo yabi yo yose mu mategeko bavuga ko hari amategeko intangible agomba gukorwaho, ariyo iyo ngingo y'103. Mu by'ukuri kugira ngo Kagame ashobore kwiyamamaza nuko iyo ngingo bayihinduye. Ibyo avuga rero si byo, barayihinduye, bamaze kuyihindura bamwemerera yuko iyo ngingo ari ingingo yindi kakaye idashobora gukorwaho. Iyo ngingo yavuga ko umukandida azatorerwa imyaka 7 akaba yakongera kwiyamamaza inshuro imwe, ariko atashobora kwirenza, mbese manda 2 zidakuka izavaho. Ibyo rero ntabwo byemereraga Kagame kugira ngo agisubireho, ntabwo ibyo rero byubahirijwe. Bakoze rya kinamico yo kuvuga ngo abaturage niyo bifuza icyo bashaka, maze bazana bya biseke baravuga ngo bashaka yuko Perezida Kagame, ariko mu by'ukuri ibyo avuga hano ari kubeshya, kandi akavuga yitwaje noneho n'ibihugu bifite demokarasi nk'ibihugu cya Amerika n'Uburaya. Mu by'ukuri nk'uko yavuze ngo Reagan yatowe n'abaturage bageze kuri 28%, ariko ngiye nakubwira ngo nkubwire ko abangaba niyo yatorwa n'abaturage bakeya nibijyanye n'amategeko ajyanye n'amatora uko bigenda iwabo navuze, ariko ikindi nuko yibagirwa nuko uko byagenda kose, haba muri Amerika haba no mu Bufaransa cyangwa muri bihugu by'Iburayi, iyo constitution urubahirizwa, bakavuga bati ntabwo uzarenza manda 2 uko byagenda kose. Nk'ubu Macron hano mu Bufaransa mu gihugu ndimo azi yuko iyi manda y'imyaka 5 ariyo ya mbere ni ya nyuma, akabavuye akazasubira ku butegetsi. Urabyumva? Siko bimeze rero mu gihugu cy'u Rwanda. Kagame ibyo akora ni tripatouillage de la constitution, akayishyiraho bakayimudoderaho bagakora ibyo bashaka. Naho ibyo Tito Rutaremara agenda avuga kandi avuga Uburaya na Amerika, arabeshya kuko ibyo bihugu nta urenza manda 2 byaba muri Amerika byaba ndetse no mu bihugu by'Uburayi. Siko bimeze mu gihugu cy'u Rwanda. Kagame rero we yiyemereye yuko ashobora kongera gutekereza imyaka 23. Ibi ngibi rero byose bije bikurikiye irya interview yakoreye kuri France 24, aho amazi kimara kubivuga haje icyo bita tole. Ni ukuvuga ngo ibinyamakuru byo ku isi hose byahise bibyandika byamagana icyo kintu Kagame yavuze. Ibyo rero ntabwo mu Rwanda byahagaze, kuko nk'uko mubizi icyo bita imyanya yose y'ubuyobozi bw'u Rwanda iyoborwa n'abanyamahanga. Ngira ngo yenda hari icyo tuzagira tukabivugaho. Urebye imyanya yose y'ubuyobozi bw'u Rwanda iyoborwa n'abanyamahanga. Abanyamahanga bamukorera lobbying, bamaze kubona yuko abantu bose bamagaye icyo kintu yavuze. Niyo mpamvu mubonye Tito Rutaremara aje yirukanka asa n'usobanura ibijyanye na constitution n'ubushake bw'abaturage, nuko abanyaburaya n'abanyamerika bo babona, bazagaruka buriya bavuga bati ni ubudasa bw'abanyarwanda cyangwa abanyafurika. Ariko nabo abanyafurika Kagame yarasanzwe abeshya, ubu bamaze kumenya. Hari ikiganiro mperutse kureba kivuga ngo Paul Kagame ngo panafricaniste ngo ange ou démon. Uko ikiganiro cyagiye nuko benshi babona ko ari démon atari ange. Ubwo rero ndavuga nti ibyo byose abaturage bavuga, ibyo byose bavuga ngo abaturage ubu ngubu bacanye ku maso, bazi yuko ibyo bakora byose ari tekinika kandi babikora ku gitutu n'iterabwoba bakabyemera. Ariko abaturage ubu basobanukiwe yuko hari itegeko nshinga, iryo tegeko nshinga bazi yuko bababwira ati rigiye guhinduka. Ubu rero uko ikintu gikorwa ngo ntikimenyekane, ibyo Tito Rutaremara akora rero amenye ko tubizi, amenye ko abanyarwanda babizi, amenye ko ibyo bakora byose tutazabarebera, tuzakomeza kubivuga no kubibwira abanyarwanda kugira ngo demokarasi ishobore kuza mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Numva n'abandekeye amakosa. Murakoze cyane Bwana Nshimiyimana. Nahoze mvuga nti nayoboye ikiganiro mutera intambwe ndende, ariko ni byiza ko abanyarwanda bagize ibyo bamenya. Gusa icyo nashaka ko dusorezaho
nibura tubamenyeshe ko rihindurwa ndetse bagavuga n'ingingo zigomba guhindurwa kandi mu by'ukuri itegeko nshinga batarizi, bakavuga ko noneho batakabaye bagihinduye iy'101 ahubwo biyambaje iy'193 yabafashije gukoresha kwexerisa ububasha bwabo bahabwa n'iryo tegeko nshinga kandi naryo batarizi. Nk'uko rero nabisezeranyije abadukurikiye ndetse n'abatumirwa twari kumwe muri uyu mugoroba, nuko ubu ngubu kampanye yaratangiye, natwe kampanye turayitangiye, tugiye kuganira ku byerekeranye n'ubu buryo bwo kwamamaza Paul Kagame, hanyuma turebe uko bigenda n'aho bipfira. Reka rero dushimire abadukurikiye kandi nshimira cyane abitabiriye kino kiganiro, nongera kwibutsa abadukurikira bose ko iyo urebye munsi y'iki kiganiro ku rubuga rwacu rwa YouTube usanga hari ahantu handitse ngo duha igitekerezo cyawe, cyangwa se bavuga ngo ishyiraho comments cyangwa commentaire. Mutubabarire mujye mudushyiriraho ibyo mwumva mushaka ko twabongereramo, ibyo mwumva mushaka ko tuvuga, ibyo mwumva mushaka ko tuganiraho, ndetse n'ibyo mubona tutagenjeje neza muduhe uburyo twabikosora. Ndabashimiye rero mwese abadukurikiye kandi nshimiye namwe ababaye muri kino kiganiro. Muzehe Michel Niyibizi yagize impamvu z'akazi yagiye, Bwana Emery Nshimiyimana turabashimiye, turacyari kumwe, Bwana Ngarama Jean Bosco turabashimiye. Reka rero nanjye Claude Maria Bernardo Kayitare i Pretoria mbashimire mwese, mukomeze mugire amahoro.